Amahoro y'Imana mwe mwese mwese mu kwikira BTM TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba irengera bwa ryo badukurikiye mu mujyi wa Kigali. Namwe nizere ko mumeze neza cyane ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru umutegurirwa na BTM TV mukakigezwa n'ubusanzwe nanjye Ndahiro Valence Papiste Resident nawe urushamaho Eric Nshimimana nawe ubu ngubu ari mu mihanda arimo kugenda byigana na Zambuti yaje. Celestin cyumweru cyiza. Cyumweru cyiza kuri twese. Arya turi tariki zingahe? Sera ko ubona byumbaza amatariki muri kuno kwezi. Shora kumbaza n'iryari ni ku cyumweru, shora kumbaza isaha akakubwira. Ni saa 7 minota 2. Eh, ariko iby'itariki ni ku kwezi kwa kabiri nta muntu uzambaza itariki. Kubera iki? Kwa kabiri sinjye mvuga itariki. Kubera nta nubwo ari ngombwa ko nzimenya. Indi minsi yose uyumbaza. Eh, ariko itariki mu kwa kabiri. Mu kwa kabiri niyo gahunda bihaye. Ariko muragomba kugira gashya niko gashya cyane mu kwezi kwa kabiri ntazagira umubaza itariki nta muri umbaza itariki alright yake umbaza umunsi umbaza isaha nushaka n'amasogodo yawe eh okay ariko ntumbaza itariki so turi tariki 21 ukwezi ni kwa kabiri mwaka 2021 ikiganiro bivugwa mu cyumweru twamaze kuhagera turaganira ku ngingo zitandukanye turaza kureba ku byemezo by'inama y'abaminisitiri turaza kureba ku ishyingurwa rya General Musema eh General Musema kweli kaba yakoze ibikorwa bitandukanye kabisa mu bayobozi bakuru b'igihugu na perezida wa Repubulika yagarutse kubijyanye n'ibigwi bya Musema kweri cyokora uyu niwe musaza wavuye kuri isi ya Rurema yego nsanzwe abantu basanzwe bava mu mubiri tuziranye nkababara ariko by'umwihariko uyu musaza ntago cyari kigiye cyo kugenda eh nyine ku isi niko bimeze twese turabagenzi Musema kweri mwibuka baduhamagaye ayo baraperi eh ndamwibuka cyane cyane perezida wa peri imyaka 7 cyane rwose aku ari umuntu uri hafi cyane n'itangazamakuru kandi nta guca ku ruhande agira Musema kweri umwe mu baturaza ndakubwira ko gato cyane so turaza kuba tubigaruka turaza kureba ikijyanye n'ikiboko igikomeje kuranga bamwe mu bayobozi gitifu wa cyanzarwe harya nakubwiye ukuntu yanteze umukobwa muri hoteli ariko Rika kumbwiza kuri Celestin. Namaze kubona ko dufite abanyamakuru bamwe bamaze kwangirika bamaze kubakora gute di ndaza kubivuga anga kuri mikoro. Ukuntu umunyamakuru umwe ukora mu karere ka Rubavu yambwiye ati rero iyi nkuru iri gutangaza bari abaturage bakubeshye ntago ariko kuri guhari. Atari ko ndumva mbere yuko kuri iyi nkuru ariko buretse gatoya. Ati twaza guhura tukavugana nkakwereka ukuri kubivugwa kuri iyi nkuru. Ati kandi buriya gitifu ni umuntu wanje turasangira. Buriya bibaye byiza nk'abantu twuzuzanye mu itangazamakuru ntago ibi wabaye ubishyira hanze ati rero rwose ndakubwira kuri ngira make ndaza kuvuga menshi kuri ibyo ati gitifu ati wareka tugahurira ahantu hakwereka ahantu uza gutunganyiriza iyi nkuru tukavugana byaba ngombwa hakwereka umurongo uyikoreramo ku mutima se ndavuga uyu ni chief editor wanjye nta kibazo ati noneho reka nze nkwereke nkwereze nimero z'umukobwa uri bukwakire muri hoteli runaka ntabwo ndi buyivuga ahangaha kuko nabanyamamaje ariko nimero z'uwo mukobwa ndaza kuzihamagara hano kuri mikoro kugira mbwire icyumba banteguriye cyo kunyakiriramo kigihari so ngaye muko rero ntabwo biri bukunde kuko uburi muvuga ubashobora kuba dukurikiye ni umwe mu bantu badukurikira buri cyumweru wowe cyanzarwe ni ukuvuga ngo uredi umaze kubyica urumva uyu mukobwa ajya guhamagara umukobwa nubwo ngo nubona telefone ntuyitabe kugera saa hari umuntu wambwiye ati iyi simukadi wasanga bari bayimaye uwo munsi nawe kumva ngo bashakaga kugira ngo bantege ikijyanye n'ikitwa ruswa ko nabaye nshatse kubasaba amafaranga kuri iyi nkuru icya kabiri bakandega viore ko naba nafashe uyu mukobwa muri iyi hoteli mu buzima ikintu kijyanye n'umuco w'ubusambanyi kuri njye uzakimvuga cyangwa se uzakimfatiramo uzakimvuga zaba nsebeje ariko uzakimfatiramo mu buryo buri official nzagarama mvuga inti rwose pe turanyemeje kuko mu buzima nashatse umugore umwe rukumbi ni nawe mfite sinteganya kuzamuca inyuma sinteganya no kuzajya muri ubwo busambanyi ubwo rero wumva ko ushobora kuntega iyo ruswa muri ubwo buryo hari ariko cyanze rw'ikiriyo nyine ibintu biri iyo ni byinshi ngo turaza kubyinjiramo ni umurenge umeze nk'aho ari umurenge uri ukwawo gusa rwavu ntituza kureba ibyo byose gusa nabonye ari n'agashya kuki abantu baha amata ingurube kuki abantu bagira ubuhunikiro ubwanikiro ehe ariko isoko ry'ibitunguru bikabura wenda ngo ntabwo turi muri ibyo gusa turaza kurya ku bijyanye no mu murenge wa Kirehe aho abaturage nabo barembejwe n'inkoni
abandi bakoneshezwa n'umukire cyane mu karere ka Kirehe ariko umurenge wa Kirehe nabwo kwawo akarere ka Kirehe ariko n'umurenge banavuza akarere ka sorry na karere ka Kirehe na karere umurenge noneho uyu mukire we ngo yitwa Kadogo ikadogo ngo arakomeye noneho ngo nta numuvugiramo abaturage yarakubise yarishe yaramaze nje ndibaza muri uru Rwanda turimo uyu munsi wa none aho tuvuga tugeze iki giye tugezemo uyu munsi wabonye kwereke yahageze mu ishati y'umweru n'umukara ni pantalon nziza cyane ikoboye isaha ya Gucci ariko aje uyu muhungu arate kuko n'abantu bamba amasaha abiri ngo ajye kwambara amasaha abiri ko mbona mba isaha ayo management yarambwiye ati rero reka tukubwire twamaze kubona ibisubizo byinshi bitandukanye bidusaba ko akabaye ukuramo isaha imwe ndavuga inti buriya kuva itegeko rigiyeho riturutse muri management n'ubusanzwe rero bambwiye bati bigenze gutya ntacyo wundi ufite management ariko ndabona ngiye ngo ariko ngo ndebera ngo noneho ngo stopia mama saha biri cyangwa mbere nuke nutinda kubitekerezo byanjye mugiye mfite management intekerereza uzakererwa gukora ibyawo manager wawe ninde biseruka buduruka ari muri manager mukuru manager wungirije manager na manager wungirije niwe ugaidinze management urabyumva neza Eric Nshimiyimana ni manager wa biseruka buduruka ari utafashe manager mukuru se oya ubwo ni dawo managing oya ni tsinda rigari je manager eh ubwo rero bari wose managing andi nawe na managing aga Madrid de Braca ariko ngo iyi njangwe kuzirihigira aza kujya mu byo gucuruza amafi na firigo nsanga nazabasha kujya kugura za rangete na za papereje nige yo njye kuba gucuruza pome ho rwose kugurisha pome pome eh eh pome nani pome na nubu ndacyabirimo ira nimero ya pome urayibuka sha ntago nyiwe nayihawe na company company ranja buka company ya pome yes uruga yambwiye ati ibintu byo kujya kuri televiziyo na system karya inkoko iyo message ntaza kuyibagirwa ati ndashaka kugira ngo ibintu byo kuza kurya inkoko we na celestite wataho kaza utayifite muzatahane na celestite buretse uzatahane na celestite oya uzatahane na celestite ujye kubi wabo nise nzaba ntakiri papa wabo ati nzarera Gian na Odiri nibo bana bo mu rugo ati ubwo nawe uzajye kwa suko nange nzarera abandi ubwo rero ndashaka kugira ngo mbwire ko ibintu byo kwamamaza ndya hano kuri ekare ntazabisubira uyu mwana ronzo kayimusitira abayifite ariko buri yiriwe hangaha abayumva itandukanye niyo yatekewe so ngaya kuko kujya kuri aho panka yo daringa bakayibateke ni ibintu byoroshye cyane so ngaya nguko rero ibyo nibyo turaza kwibandaho turaza kureba kandi ibijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri amashuri yongeye gufungura abazajya kwiga ni ingerere kuko ngo bamwe bamaze kuba bagora abandi bamaze kuba bayede n'abafundi bamaze kwinjira mu kazi tayari ndaza kubaza Eric Nshimiyimana ni umuyobozi wa Eric Tech ni ishuri ryigisha ibijyanye na niba twita tuzagera tu ariko ari amasomo ari amasomo ntabwo twifuza ko batwita ariko intwari FC ubwo nyine yabibonye akazi izakomeza ibakiri yoye no kugenda ibagira inama yo gati nyaboneka ntabwo yakwakira bose mu murenge wa gatata ku munsi wejo bagire gutya batera n'ibyuma hari umwana w'umukobwa ngo umwe ni indaya undi ni umuyaya arya mudugudu yahishe icyuma eh yahishe icyuma noneho gitifu umurenge utigeze nakandagiraho byabereye gitifu umurenge utigeze ashaka kwita bitangazamakuru ngo agire icyo atangaza ajya ku rukuta rwa Twitter aravuga ngo ibyo umunyamakuru yatangaje arabeshya kandi ari video y'amajwi y'abaturage ngo kubera yuko watewe icyuma ajyanywe kwa muganga ngo undi yashyikirijwe ribu yego ndabyumva ariko biratangaje kubona umuntu ashobora kumara amasaha atatu yatewe icyuma arimo kubirira naraho noneho burete gato ndashaka gukora icyegeranyo mu minsi iri imbere cy'aba ariko gatsata ariyo se wari umupolisi wavuze ngo yahawe irande vuba kumfunga hari so turaza no kureba kubijyanye n'ubwo ushaka gukora urutonde rw'abagitifu bataba mu mirenge yabo uriya we ngaba bisa nk'ibigoye ariko uriya nanone uriya wa mfite na business nyinshi ngo bishobora kuba bigeza siwe gitifu ufite akabari mu rugo iwe karafunze harya abafite byinshi yitaho agira akabari se nafite akabari niyo makuru mfite ndacyakora research ndebe ko hari abazafatirwa barenze ku mabwiriza ntabyo so turaza kureba kandi kubijyanye na siporo yemerewe gukorwa mu gitondo kugera ku isaha y'isatatu nimba koko dufite iki cyorezo cya COVID-19 nitureke abakora siporo bo kubangamira amabwiriza y'ubwirinzi
biratangaje kuba Norvège police ariyo yagiye kubuza abantu gukora ubucucike bari muri iyi siporo ntanubwo araho gusa naho zimbona mu bice bya za Kamonyi Kamonyi abantu barimo kwitwikira siporo bakareka bamwe bagenda ku isaha yagenwe hari abahera saa 10 zitaragira ugigenda zitangira saa 10 ngo bagiye muri siporo sugo koko ni siporo ra bakagenda ari irusange gihiriri gihiriri turaza kureba byinshi bitandukanye turaza kugaruka kandi ku bantu batagira ubwishingizi umugabo yahunze igishanga afite igaraje yimukira hamwe habaga mu rusengero n'imbaro bitwaga Mutesi bazana barugaje barakorera hari hafi yo kwa mutwe imodoka 18 zose zirashya zirakunguka nta bwishingizi agira utarajya kure ba nyiramagaraje benshi babona amafaranga ariko akaba ameze nk'ari mu mvumo sinibaza impamvu badashobora gushaka insurance ariko ndaza no gutunga gatuki inzego bwite za leta zibigendamo biguru ntege nimba umuntu uzi ko ashobora kuzibasirwa n'ikiza runaka kuki udashobora nimba ushobora gukangura abantu kugura ubwishingizi mu kwivuza mutuelle de santé ugafata inkoko na harya zambiba zo mu nzu zitwa sombirigi urabyumva ukazifata irutimi muzigurishe mubanze mugure mutuelle kuki ugiye gushinga business mubwira kugura ipatante ntumubwiye kugura ubwishingizi so iki ni ikibazo gikomeye none ugasanga umuntu ubu banyiriza imodoka barimo kurira mu myotsi baziyambaza ubutabera hazakorwa iki barakora iki se uriya mugabo se murabona abikora bamwe baravugaga ngo mbaye igihe ngo nahita no kuragenda uragenda agiye baramushyiriraho se ko atarote inkungera bigenza ati kuba adafite ubwishingizi ni ikibazo ariko nabonye udafite nabonye umuriro wari uri mu bitugu byawe mbere yo kugira ngo tujye mu bindi reka duhere kuri iyi nkuru y'inkongi tugaruke twinjira mu byemezo by'inama y'abaminisitiri Eric yamaze kuhagera ndabona arimo kwisiga poda ariko shabahungu abashabagabo bavuca mukuri kwibona hari ibintu ntashobora kabisa nk'ubu Eric ari kwisiga poda ariko hari ibintu biravunana kabisa ibi bintu sinabibasha undi kintu bitanga kuba umustar sibiki sanga umuntu afite imyaka 50 yarakisigaga poda arakigira mwana duna wa mugani bonde tuze ngo hari umugabo hano ndakoraza kuba mbikubwiye so turaje mu kanya gatoya ni ikiganiro ivugwa mu cyumweru rika tubanze twerekeze mu Nyarugenge turebe iby'iyi nkongi turagaruka mu kanya gato cyane saa saba turaba n'iminota 40 turakira Genuine Reflexology Center abafuzi bafite ubuhanga mu kwita ku bijyanye n'imitsi ndetse ni namagufa saa saba na 40 yego ariko hagati aho mu kindi gihe kigiye kuza twashyizeho umwanya wo kugurisha saa sita na 50 kugera saa saba ari nabwo abafatanyabikorwa bazajya bakirwamo uyu munsi ubu birarangira n'uwo munsi ubundi ni saa sita na 50 kugera saa saba umwe mudukurikiye kugera saa saba nibwo tuba dufite umufatanyabikorwa ni ukuvuga ngo niba papi agiye kwakira ni samusange 250 ubwo njyewe tayari bitewe n'icyemezo kindi dufashe cyuko arimo abana bacu bavuga ati kwirirwa mwirenze izo nkoko kandi utazizanye aho kutuzanira hano ngo uzahite ujyana na selesite we gisiga nsiga mugura inkoko tayari warayifite ngo gisiga nyine ubwo arayifite mu kanya ubwo ni ibyo ariko nanone bitewe n'uko hari abandi bataba bafite ubushobozi akaba ngo murajya turabareba dukurikiye amakuru mu karere aho ngaho nzajya nsohoka iyo minota 10 saa sita na 50 uri kwa nkwa ngende mbanze nyivovore cyangwa ivunagure ubundi bayita amabuno ya rusake amabuno ya rusake ukayatotora papa agasigaramo hano niba arimo yakira samusange 250 arimo akorera inote nawe uhari uzaza tuguha umwanya iyo minota 10 yo gukorera inote ngaruke nzanye imbaraga undi munsi ukurikiyeho papa agende wenda nakira Afrika Smart Services nawe ikindi kimuntu ugende ayivovore nanjye nsigare nkorera inote nawe ushaka ko bakugana bakazivovora nawe tugane uwo mwanya saa sita na 50 kugera saa saba ikiganiro kigakomeza twagira ikiruhuko cy'iminota 10 ariko cyo gukorera inoti akanya k'amafaranga alright ndacyari ndahiro Valence Papi Eric Nshimiyimana yamaze kwisiga puderi Celestin nawe urusha amaboko mu ishati nziza cyane arimo arayaga reka dusigemo iyi nkuru natwe twisige kuri aka gapuderi turagaruka mu kanya
Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Na ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasanga moko yose ya iPhone original harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonye nusanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Hafi mu masaha saa 9 z'igicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu nibwo ku muhanda wa kaburimbo uturukanya bwo guherekeza Inyamirambo cyangwa se hafi yazwi nko kwa Mutwe. Ni umuhanda ugabanya imirenge itandukanye ya Nyarugenge harimo Rweza Amenyo Nyakabanda ndetse no hafi ya Kimisagara niho igaraje rya hiye ryari riherereye. Ikirere cyose cyabaye umukara mu bice bitandukanye aho abaguri bose mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali wabonaga ikirere cyahindutse bamwe bibaza ibyabaye. Iyi nkongi y'umuriro ni mu igaraje rishya rihari yatwitse imodoka zigera kuri 18 zose zakongotse. Nyiri igaraje Murara Arthur aganira na BTN TV ntabwo ijuru ryashobokaga gusohoka neza yaragifite agahinda n'intimba ari nyinshi. Dore ko yadutangarije ko ngo mbere yahunze cyangwa se yaje muri aka gace avuye mu gishanga kugira ngo ave mu manegeka none naho yaratangiye imikorere naho ahisahura n'iki kibazo cy'inkongi. Tumubajije ku bijyanye niba yari afite ubwishingizi yatubwiye ko ngo ibiganiro byari bimaze igihe n'amasosiyete y'ubwishingizi kugira ngo rebe iyo bakorana ariko ngo atari yamara kujya mu bwishingizi. Aha kandi avuga ko icyateye inkongi ku ruhande rwe ngo ari urusinga runini rw'amashanyarazi rwamanutse nuko ngo rugwa ku modoka. Ibi byahuye na tineri aho barimo baterera irangi kuri izi modoka bihurana n'ama esanse hasi inkongi itangira ubwo. Iyi sansi yagendaga ituragurika ndetse no mu bice by'umuhanda abantu bakagira ngo n'imvura ijojobye cyangwa sibaguyeho ariko bikagaragara ko ari esanse yagendaga itumuka inagwa ku bantu mu bice bitandukanye. Inzego zitandukanye ariko zose zari zateranye cyane cyane iza polisi ishami rishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro. Imodoka imwe babonye idagije haza kwiyambazwa indi ya kabiri izwi nka kizimyamwoto. Abayobozi kandi mu nzego zitandukanye zaba iz'umutekano ndetse n'izibanze ni nako kandi bacyahaga abantu kuko ubwirinzi bwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubera gushukamiriza no guhurura bwasaga n'ubutakiriho. Imihanda yo yari yamaze gufungwa mu gihe hafi kigera ku isaha. Ababonye inkongi tuganira baravuga ko ari ubwa mbere babonye inkongi imeze itya. Ntabwo yari isanzwe wenda nkuko mubyumvise mugeze hano ni bitugwiriye tubonye harimo duko yari hari tangira cyo hanyuma abantu barwana bazimya ariko umuriro ubarusha imbaraga niko guhamagaza polisi kugira ngo ishobore kudutabara. Agaragaje ko yari imodoka zijya muri 18 hari bamwe bavuga ko ubwa mbere babonye inkongi nk'iyi kuri mwe mwifata gute? Ni ubwa mbere inkongi nk'iyi tuyibonye ubundi ntabwo yari isanzwe mbese n'ibyago nk'ubundi nk'uko bisanzwe biba ntabwo bisanzwe biboneka. Mu bandi kandi bahuriye n'isanganya muri izi modoka harimo y'umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi uzwi nka Sugira Ernest. Uyu nawe twaganiriye ku mutima nawe bigaragara ko yahuye n'igikomere. Nk'uko munsanze hano cyangwa mubibona nyine mu bagize ibyago bakabigira muri ino garaje nanjye ndimo ntakarijemo imodoka yanjye kuko nari nayizanyemo gukoresha akantu gato ariko kubw'ibyago nyine navuga ntazi naho biturutse. Sinzi umuntu nsanze mu rugo arambwira ngo imodoka yawe ko nakubonye iparika hariya kandi ikaba hahiye wagiye kureba ko nayo itagize ikibazo nyine manutse nsanga already yahiye sinzi kizakurikiraho. Bo ntabwo navuga yuko ari ibintu wenda izi modoka zimwe zihanitse ariko uburyo itakaje imodoka yayo yose ibifite agaciro gakomeye ni korora aritisi ku bayizi ubu ngubu bihagaze hafi miliyoni 7.
ariko burya ntabwo biba ari byiza gutakaza ikintu cy'agaciro kangana gutyo. Rero ni byiza cyane yuko ibateje igihombo kingana gushyira sugira wari imaranye igihe kingana mutima udakora bona yenye imaranye igihe kirekire imodoka naguze nkirimo nari nkimbere yuko nyisohoka muri aperi arumva ni imodoka nyine umuntu abakunze arambana ntago biba byoroshye. Ubwo ndatekereza yuko nk'abandi bose ntago ari ngiye ngenyine ubwo turaza kureba igikurikiraho bitewe na nyiri garaje cyangwa inshuwarensi umuntu aba abarizwamo kugira ngo turebe yuko hari icyo badufasha. Nkoresha ndakeka ari abaye sanira mu bundi ari sorasi ntago byo nabyinjiramo cyane ariko ninkurikirana ndabasha kumenya wenda ibyo nzahabwa cyangwa nzagenerwa kuko ntago watwara ikinyabiziga kidafite ubwishingizi muri kino gihugu ntago bibaho kuko ushaka kugira gutyo ukagonga umuntu. Rero ubwo ndabikurikirana nitonze iyo ugize ibyago ntago wahita uhubuka ngo butangaze ibintu kuko urimo gutekereza ibintu byinshi nk'uko mubibona mu bice bitandukanye hano inyuma yanjye kirere cyose murabona ko cyabaye umukara. Imodoka za police cyangwa se za kizimyamwoto nazo ziri mu kazi gakomeye abandi bo bumiwe. N'inkongi bavuga ko isa nibaye iya mbere imodoka zigera kuri 18 zirakongokeye nyiri garaje nta bwishingizi yari afite yagiye ngo hamagara benshi kugira ngo baze barebe imubayeho ariko abazaga bose amarira ugasanga ni menshi. Ahabera impanuka isa n'idasanzwe ku muhanda wo kwa Mutwe nari Celeste na Uyirusha amaboko BTN TV i Kigali. Allo, Emma, ça va? Umeze neza? Ni. Ça va Kati? Oya shanje nago meze neza pe. Shuye mpe stressé kandi cyane. Njangeze bitse. What happened? Nukuvuga ngo urabona byange ndakubwira byange byo kujya hanze kwiga hanze biri kwanga n'ubushize abateka mutwe banugiye bandira ndi mafaranga ibintu byancanze mbese nago bimeze neza. Oya Emma, unaseka really? Oya wiseka pena kibyo bino ribyo. Don't tell me. No, naguze Pend Africa Smart Services. Pend Africa, what's that? Pend Africa Smart Services. Your company yonyine rukumbi ishobora kugufasha muri icyo kibazo ufite. Okay. Starting from admission, visa, air ticket. Ikanagufasha no kuba washobora kujya kwivuza amahanga mu gihe ufite ikibazo cy'uburwayi. Oh no, really? Admission, voyage médico, billet d'avion, obtention de visa. Oh, okay. Wow, that's nice. No, check on the website. It's www.pendafrica.net.rw. Yeah, sure. Okay, hold on. Ku bindi bisobanuro nyarukira Kimironko hirye gato ya gare mu nyubako ya Promise House etaje ya kabiri mu muryango wa kane. Murakaza neza muri sanga muri Pend Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling. Your chance to study abroad and get special medical treatment is today with Pend Africa Smart Services. Pend Africa Smart Services. Hari yishobora kujya kwiga muri Pronye muri Canada. Graduation izaba nyuma nzaba ndiyo live. Hehe. Muri Pronye. Izongera kubera muri Pronye nzaba ndiyo live n'umukurikirana kuri BTN. Uje kintu nkwemerera. Ejo narindi mu misozi ya Nyaruguru. Ariko wabona umucyo rike. Wabonaga nturejo muri Nyaruguru. Mu misozi. Banza umbwire. Ahantu hagiye kujya ubukera rugendo. Wabonye ariko imicyo afite. Nuko atari bajya muri Nyaruguru ngo ajye mu misozi yombi. Papi yagize ati ntabwo nzi ikintu kunshaka. Ubu turebye neza kwa ko ndi kwisiga puderi ari ubu ngubu n'indi uri kuyaga cyane mu maso ra. Ashobora kuyaga kubera n'inge tubora kuyaga kubera ko puderi nta yisize. Kubera ko ariko urakipatse ndavuga inti kweri. Ese wisige. Ira yitwa wiki. Ahubwo wayi uyu ko bizaza bizaza yifira hano. Ntabwo bigeza kwamamariza abantu batatumye. Paparabizi nawe buriya. Gusa aho nambara se sahazi paparahazi duka ari Nyambika muri iminsi hari igihe nzarizana mo hano nka kubita hasi ibyaryo byose ari yitwa Ufanape. Ufanape ibintu by'amakipe se burasi dufite abantu babashinzwe hano ra ibyo tuba tubyihoreye. Niba ufata iyi niba wumva agashati keza cyane kafite amabara ya pe gusa ugiye ufana njyewe nanjye bite buriya
iyo umuntu ugeze nkabona burakeye cyamenye cy'Imana cyakabiri nkurikizeho kureba umwambaro mbono usa neza ijyanye n'uwo munsi niwe mitashyiramo icyagatatu icyabiri no gushimira Imana cyakabiri ni umwambaro icyagatatu ndeba ibyo ngomba gukora muri uwo munsi abafatanyabikorwa abatuma mbaho arya iduka rikwambika ni hehe yahinduye amazina muri iminsi nindi menya neza nzakubwira ariko wamwumvise icyambere iyabyutse abonye agihumeka ashima Imana icyakabiri ni umwambaro bivuze ko abanza gushima Imana yambaye ubusa none se umwambaro zo kubanyuba oya atekereza uwari bwambare bikamanza mbisubire mu icyambere gushima Imana icyakabiri ni umwambaro Nujya kuryama ugire gute ushima Imana nubyuka mbere yo kuva mu gitanda banza ugire gute ushima Imana uko waraye Sawa urakoze cyane. Bari bose usitaye ku gitano zikubira ngari umwako. Bari umwako. Burya reka nkwe. Burya kuwa mbere rike nushaka kuzajya upfa kumpa bitanu gusa. Eh. Kuwa mbere gukora amafaranga mu ntoki mari cyumwe cyose nkora ku ntoki. Aiwe data. Ariko kuwa mbere nafashe ikintu bita ifaranga mu ntoki. Ewa niba ari umwako ubaho. Icyo cyumwe cyose ubwo nyine ibintu byose byabayeze so ngaye nguko rero twamaze kwinjira mu kiganiro bivuga mu cyumweru turashimira iduka Evergreen Style ni iduka ritwambika ibintu bikagenda neza cyane nubwo Eric aba yaryibagiwe nubwo aba Eric aba yaryibagiwe oya bayazimije ngo abayanga ari ngombwa yuko abayanze kugira ngo aryamamaze ariko buri ari nabyo ariko kuryamamaze ariko mvuze ko mu minsi iri imbere nzakubita hasi iryo duka ndishyire hano kumugaragara bamenye ibyaje so wowe ukeneye kwambikwa ni duka Evergreen Style ahamagara zino nimero 0781 197 792 uvuga uti nanjye ndashaka kwambara neza nkagaragara neza ndashaka kwambara nka Eric Nshimiyimana ndashaka kwambara nka Celestin Ntawirushimoko ndashaka kwambara nka Ndahiro Valence wapi ibyo byose tubikesha iduka rimwe rukomeye ryambika rikadesayina ingani Evergreen Style bakorera hano mu mujyi wa Kigali munsi yaho ya house azwi nko ku iposta kuri station SP uhabona hepfo yaho naho ngaho umuryango uri ni iduka Evergreen Style so ngaho nguko rero twamaze muzungu ni ryo rimwambika eh muzungu iyo nzima Jeff ari umuntu wambwiye ati n'umutaramo cyane ari umuntu wambwiye ati umuhanzi yageze ahantu ati ko naje iwanyu tekereza umuzungu uzuvuga ikinyarwanda uretse neza cyane naje iwanyu nkakubura mbigenze ese nta muntu urimo kubona aho hafi ati muntu ndi kubabona n'umwara ariko njyewe hari uwantumye ku kimwe mbe mu kiganiro hano aturiya wa mugabo wo kuri BTN umwete izasabona aho ravuga ko tudaherwa kuzibona wa mwarawo aye nabazi ko ari umuyobozi wacu buri ariko nundi ari muri body w'uyobozi muri body ari muri body w'uyobozi muri yashatse gufatira icyemezo ukajya koza ibyombo cyangwa ukajya kuderivaringa ibyombo ibirayi se ushaka ko nabonye ibyuma basigaye bakoresha ari byo batera abantu zo ngaye gukorera ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byamvuye ko amashuri abanza n'ayisumbuye ndetse na incuke mu mujyi wa Kigali byari bimaze igihe bifunze Yes, na za kaminuza rigaza zafunzwe. Kigali none byagezeho byose birafungwa. Ubundi kigaragaza ko ibintu bikaze buri nta publicize amashuri zaherukaga. Umusaza Buduri Karimu neje nabonye arimo ahamagarira abanyeshuri ati mubanguke tubigishe gukora ibigendanye n'ifatwa byose. Ndavuga ati tiburiya kugisha ntago ari ibintu byoroshye. Nawe uri kiteka isaba tangiye guhamagara. Batangiye kuza. Aba electronic. Ngiye mpamagara buri munsi barabizi. Cyangwa barizana. Buri munsi baba bari muri. Ego kumana yanjye. baba bari mu rugo baba bari hehe itangazo ikingenzi no kubyuka kavuga ngomba kumenya gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga kuko turi kujya mu iterambere isi y'ikoranabuhanga tukava muri yana buri munsi tubona message nshyashya y'ikintu nshyashya cyakozwe kandi ni ikoranabuhanga niyo mpamvu buri munyarwanda wese mba numva yamenya ibijyanye n'ikoranabuhanga okay na papi kandi arimo na Celestin Yes ubwo rero ku byemezo by'inama y'abaminisitiri reka turebe bimwe mu byagarutsweho cyangwa se icyo abantu bari biteze benshi si cyo babonye benshi bari biteze ko ingendo hagati y'uturere hagati n'umujyi wa Kigali tubigiye gufungura ahubwo ikarirusha kwiyongera noneho bahita banongezaho iminsi myinshi uzageza ku itariki ya 16 reka Tresor nadufashe tuvuge wenda tunabereka inama abaye hakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga urabona ko yayobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga ariko tunyarukire kuri zimwe mu ngamba tuzivugaho gato cyane twihuta iyi nama y'abaminisitiri yemeje ko ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose guhera tariki ya 26 Gashyantare kugeza ku 15 Werurwe 2021 ubwo 26
Musi makunye ni mwe, ugo makunye nishatu ni kwa kabiri. Kwa kabiri. Baro kujira bati inje ndo zira mwishu kwekwela sambili zi joro kujeza saa kumi za mugitondo. Ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifungura saa 10 bizajya bifunga saa 12 za nimugoroba ariko ubu bafungaga saa 1 oya bafunga saa 11 saa 11 bakagira mu rugo saa 1 ubu no gufunga saa 12 bakagira mu rugo saa 2 wende twihuse hari kindi cyagaragaye papi ko ubona na Erika ko mubona restaurant zemewe abantu bamwe bati ubundi mbere bafungura mbere bafungura bavana muri guma mu rugo ikigari hari abantu batebye ariko bagatebye mu ubikwereka uburyo abantu hanze aha bamwe irari rya bamaze hari bamwe naciye abantu babagabo kabisa ataho Imana ishimwe batuvanye muri guma mu rugo wende nibashaka batugeze niyo badushyira na saa 9 twari kunyurwa tujye kunjya twibonera udukobwa ngo mu maroge bakahita batekereza mu maroge Silivu print haravuze ngo ngiye guhaha umugati uzajya ugushaka n'iteze imbere umuryango w'ibintu. Kuba bashyizeho restaurant ko zigiye kuzajya zikora. Ngo nakakantu kandi. Nise hari ibyemezo bye hari umuntu nari hari umuntu wari mwe ibyemezo by'inama ya ministri byigeze bifunga roge. Ashobora kuba ari iyo kuri restaurant zigiye gukora none abantu bakicara bakarya batarjyaga. Oya ari ikintu uvuze cy'amarogi. Sanga nawe usa nk'uwikiri igisugaseka. Reba aho no kudown yatangiriye. Nusanga abantu banitse ngo rogi zirafunze. Ahubwo hari ikintu namenye muri lockdown ya mbere, buriya ngo hari igihe wasangaga ngo umuntu atuye hano hafi ya hotel cyangwa ya rogi runaka, akava kuryama mu rugo akajya kuryama muri rogi. Ibyo bintu nta wigeze abibona aho muri mwese. Ntabwo nigeze mwe ubugenzuzi bw'amarogi. Hagati twese ikindi cyagarutse bavuze ko ibikorwa by'inzego za leta bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa nyine gukoresha abakozi batarenze 30% by'abakozi bose. Ibyo ntabwo byigeze byubahirizwa bivugwa mu nyandiko gusa. Ibikorwa by'inzego z'abikorera nabyo bavuze ko bizakomeza ariko kuri buri rwego rugasabwa gukoresha abakozi batarenze 30% bose. Ibyo muntu byibagirwa. Ibyo ntabwo ushatse ukora iyo foto Irene muri bisi ngira ngo umva burati gato nkubwire. Imibare ahantu yubahirizwa mu buzima. Modoka uko polisi iragufatika kwandikira yaba izo private cyangwa se iziri zitwara abantu mu buryo bwa rusange navuga amabisi ariko ikijyanye no kubahiriza amabwiriza yo kubahiriza ko abakora ari 30% yaba mu bikorera ndetse no mu bigo bya leta nta na hamwe byubahirizwa ahangaha ushatse umbwire nyine nk'ingero zifatika icya kabiri mu bikorera no mu masoko usibye ahantu hahozwaho ijisho iriya 50% nayo ntijya yubahirizwa ariko no gushyingura bakomeje bake gushyingura gushyingura ngenda kubwiza ukuri kw'Imana yo mu ijuru ishobora byose manitse ikiganza cyanjye cy'iburyo aho byubahirizwa ni kwirimbi rya rusororo kubera ko polisi yahashyize yadewe province police ujya gushyingura ukerekana urutonde rw'abari buherekeze uwawe ariko ni Nyamirambo kenshi niko babikora ni Nyamirambo papi aho ngaho ariko ndi bukunyomoze oya ahantu bashyingura batubahirije imibare ni henshi cyane amarimbi yo mu cyaro ni henshi cyane ahantu nagiye muri iyi minsi harantu njyewe nagiye gutabara umuvandimwe mu karere ka Muhanga abantu babanje kwirimbi nagira ngo ni igiterane cyahabereye ariko agezweho mu kujya guherekeza uwo mushyisaza twari twagiye gushyingura bamenya ko mpari akarere kohereza daso ku rwego rw'akarere baravuga bati ibi bintu ni ibiki babyumva neza ko abambere babanje gushyingura twe hakaba mushyizemo akarega bitewe n'iki bati mu papi ni mu muzi bati yadutabaye ati hoya urabyumva neza Celestin inzego zimwe z'ubuyobozi zikorera ku jisho aha ndaguha urugero burete gato abayobozi n'ikibazo ariko abaturage kuki twe tutumva kuki umuntu ufite ubwenge umuntu muzima amabwiriza ajya ukumva se azajya guherekeje nk'igitambo ubu se nkwereke oya kuki wumva ko ugomba gufatwa nk'igitambo aba iyi siporo rusange yemewe na guverinoma polisi ubwayo kuki birimo kuyongerera indi task ibera hano kuyobora bibaye ariko ndimo ndavuga ngo mu kuki twebwe ubwacu tudatekereza
umuntu w'umugabo ufite ubwanwa, umuntu w'umugore narinjye kwabona amabere atangiye kugwa ubwo ukuze ugasanga akana k'imyaka 15 ngo ni katambira ngo mbara gapfuka munwa neza wababa yusororitiyazi wabyiruka uko bakoresha ibishake dushimira ngo ah ngo reka kurambira ikize ubumwe ni ngombwa ko umuntu aza kwirirwa kwiruka uko nk'igitamba mbuga ntago bikwiye none se kuki gusa n'inzego tuzi blaming ntacyo ni ikibazo baretse gatoya twumva ko byose tugira ku nzego utubare ntidufunze se kigoroye utubare ntidufunze ariko byitwa ariko hagaragara abasinzi benshi mu muhanda harubura rinwira mu rugo iwe ngasinde utubare turafunze mbabarira aka kamwanya umbwire ngo genda umpe amafoto y'utubari ijana dufunguye turimo gukora dushobora kuba turimo gukora dufunze ariko turimo gukora kanda aho dukorera hari ba mudugudu hari ba mutwa ngewe urubavunira bibonye ngewe urubavunira bibonye noneho ngera ku bantu barimo wazabaza semigabo twari kumwe tugera ahantu hicariye abantu barimo gusangirira ku muhe umwe hari mu murenge wa Cyanzara ibyo byo byanaciwe kera cyane niko sinzi urumva se baracyagira imihe ino y'ibizira nyenzi ye ntago ikibaho cyane oya ni no duhe hatu no tudukwaye tumase mu mafanta ndabasuza sisi mwiriwe neza ati yewe iyo se muri kumwe n'ibiki ngo nagasururu nte nabyumva neza icyambere cyo aya mabwiriza y'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri abayobozi mu nzego z'ibanze bagira uruhare mu kuyatera umugongo nimba umuyobozi wo bwe yagize uruhare mu kuyatera umugongo umuturage niwe uzabyubahiriza nimba abayobozi ari bankora neza bandebereho njyewe nageze ku murenge wa Cyanzarwe ariko se buretse gatoya itugira umuyobozi w'injiji natwe abaturage tubinjije kandi abayobozi ari bankora neza bandebereho hari erega niwe ho barebera oya nabinjije ariko umuntu neza ariko umuntu n'abuzabugura ari mambo na kubi corona virus yatangira buretse gato iri kuva iki cyorezo cyaza hakajyaho ingamba zo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune hagiye hacaho n'amabwiriza atangwa n'abayobozi batwereka urwo rugero rwo gukaraba par exemple nyakubahwa perezida wa repubulika yatanze ishusho nyirizina n'abandi bayobozi babigenderaho ariko biratangaje kuba hari ubuyobozi mu Bugesera nigeze kubereka hari kuri station ya polisi kandagira ukarabe idaherukamo amazi hatari n'isabune Kicukiro hano igahanga nimba hari abadukurikiye kano ka mwanya nibagereyo nibasanga kandagira ukarabe nta mazi arimo nta sabune ihari icyo uvuga ubwishi ibyo uvuga n'abayobozi ujyaho biriho ikibazo ndibaza ko abayobozi muturage tumureke igisubizo ni iki nidukomurusyo dukome n'ingasire nidukomurusyo dukome n'ingasire dore impamvu nkubwira yuko burate gatose ugeze uyu muti wa none polisi n'urubyiruko rw'abakorera bushake sibirwa mu nshingano zo kuzenguruka bareba abantu batambaye agapfukamunwa neza mu gihe coronavirus igiye kwizihiza isabukuru y'umwaka wose papi dore ikintu nshatse kuvuga ngiki ahubwo avuga ngo kuko guma mu rugo igitangira nagiye ahantu henshi ndetse njyana no gushyingura kuko nko muri muhanga nigeze kujya nsanga hashyingwa abantu benshi ariko mirutse kujya mu ngororero ngenda nangiye gutabara nk'abandi umubare nyawo hari gitifera hari n'abayobozi bakabara noneho hagira undi ugakavayo urongera bavuga ngo irusoro niho hantu bubahiriza kuko barubahiriza ariko se niba wibuka neza haba hagiye abaturage benshi bakabohereza ahantu runaka bamara kubohereza ahantu runaka bakabara wa mubare wuzuye akaba ari umanuka ku irimbi ese aho babandi babagiyeho ninde muntu uri kora kuba ari kubahiriza iyo gahunda ni mirongo itatu kuko bagiye byakaye bavuga ngo uyu muntu niba yagize ibyaha kuko aratabarwa n'abantu 30 babandi 30 akaba ari bava mu rugo akaba ari bagera ku irimbi ariko nujye ugasaba kwirimbi hageze y'abantu nka 200 300 hagacagurwamo abantu 30 bagasoma hakabaza urutonde ngo wowe babandi babagiye gukora ikizi nubwo batabonesha kwirimbi ariko nabo cyangwa bakaguma no mu modoka umugabo ariko bijya nyine erega ibyo nta nicyo bitwaye gusa mubona hakorwa iki kugira ngo byibura na rubanda rwumve ko rufite inshingano zo kubahiriza aya mabwiriza ahubwo mbere yo kureba kuvuga ngo mbona hakorwa iki ahubwo kuki batumva buri muntu yakaba yabigira niba kaze bacinga amande noneho ubundi umuyobozi ufashwe byakagira imbi umwanzuro umuyobozi ufashwe yica amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya covid-19 yagombye guhanwa dabo uburyo bwikubye kabiri kugira ngo cyari gisanzwe niba bandi ari 25 ubu nacibwe 50 umuturage
bijenjeka wiza kuba ngo murabona nzara wifata mu ndarega harugira ngo rega ngurabona nzara ratwisha rutuce ariko ntabwo kwicwa nzara cyakuba urufite ubushobozi buke biruha uburenganzira bwo kwica bwo kwica babwiriza umuvugizi niba guhane baguhane yaravuze ngo we muturage uri kwica amabwiriza ntugire ngo nugo udafite amafaranga bigarukiyaho hari iranga muntu zanye hari imyirondoro yanyu dufite muzakomeza mukurikirana sinzi nibyo nabwo wenda byubahirizwa ku buryo umuntu yagiye kubera iki se abantu batu ntabwo twakagombye kubahiriza amabwiriza ruko polisi itwirutseho ntabwo twakagombye kubahiriza amabwiriza ruko urubyiruko rwa gukora bushakira ubitwibukije twakagombye kureba ko iki cyorezo kimugani wa kabera kitagira mwene wabo nta muvandimwe kigira ikibazo ntabwo tubyumva coronavirus ntigira savarante Eka tunasuhuze afande kamera na wapolisi bose ubwo babadukoreye ariko ba komanda bugingo ari ya irunda irunda ah musurize dusuhuze na urete gato musetse ukuba ibiri byo gukara byatangira rero rimwe nigeze najyanye hano komanda bugingo komanda bugingo namuciyeho hano arya hano hi mu isoko ni he kamuhanda nishenye ta numukozi kabisa umuntu ugenda akarya gushaka akirukanga nababo nkwara umugina babandi bakiri urusimbe ku muhanda akabarengura hajya hirya mu misozi arasha ufite akazi gakomeye cyane gitifu musaza gitifu yaratubeshye w'umurenge ngo iki kibazo ngo tugiye kwa deploying irondo ariko aba bantu usibye kuba babona uyu komanda no muri feriwe akabari bwo birukanka nabwo akabiruka Nawe zasha ufite akazi kenshi Ferite Jean Paul ariko ari umuntu ubudukurikira cyane ariko ari umuntu wabonye bamwita mupenzi ariko ibintu byo gukara abandi bagiye bagabirwa Tebo wasigaye Nyarugenge inde Tebo nicaje Nyarugenge ahize ngo ni Teose kandi yavuye kuri nzi hari Tebo yabaga kimisagara kwe yabakuru na dusuze ne aho nyarugutujya ndukurikira hari mu witwa Masudi kuri iyi cooperative bazamubona mu makuru muri no minsi yaba hinzi ikoperative tunganya kawunga musaba ubikomoka ku bigo ifoto ye nayibonye aryamye ahantu Masudi arimo kabisa abantu bana ariko bati ku cyumweru Masudi we tuvuga tuba turi kuri Masudi Masudi ndagukora ifoto yawe nayibonye rwose uryamye mbona ko ibigori byayogeje cyane ndagira n'abantu benshi cyane arabo badukurikira ariko nyaruguru hari igihe ugera nyaruguru kumva ngo se zanyabimatango zahe naho urahagera bati BTN turabakurikirana turabapenda sana ejo na ari poste na poste inzi y'abana bahantu bari badisa nka barangije akazi bagire sinzi ibyo bari barimo hano none umwe ati BTN hejuru atayandi materezo sinyazi nzi BTN atariko ati cyane cyane Ndahiro Valens sinzi Ndahiro niba hari ikintu wenda ajya ashyira mu ntuza oya nuko uriya akenshi bazamenya papi bazamenya Celeste kuko tujya kuri tere cyane duhura nabo baturage kandi wageze mu baturage ukisanisha nabo byanze bikunze bigira akamaro gakomeye cyane so yes biro ko dukomeze kuri umureke tujye tunihanganisha n'ababa bagize ibyago nabo harababa abakunzi bacu nabo tujye tubihanganisha rero n'umwanya tugomba no kugaruka ku buzima tubanza twihanganisha abantu ubwo ntabwo mwumva ko tujye mugende cyangwa kwihanganisha abantu none ba gitifu mukubita abaturage bavuge ngo aho mubarangetse wikorera ku jisho yivuga ngo turakuvuga turaje ahubwo tugaragaze ngo kucyoyoboza igitugu ariko ibyo bintu ntabwo byabaye kucyugambanira abantu umuyobozi w'umugambanyi ari ikintu nshima mu ndirimbo y'igihugu mu ndirimbo y'igihugu harimo akavasi kavuga ngo utsinda ubukoloni na mpatsi ibihugu byayogoje Afurika yose none uraganje mu bwigenge birwa sugira singizwe iteka none se urete gato nimba uvuga ngo utsinda ubukoroni na mpatsi ibihugu bigeze yaririmba uretse gato we nubwo yaririmba nk'ikijwangajwanga apfa kuririmba bikumvikana upfa kumenya ko tubeshye ngo yamaragize ngo amaji de braka gusa ubakara yagize ni perezida wakora ariko hari inkuru tuza kureba y'abantu bagurishije urusengero upastor iriya nkuru ni umushumba yizera ko bahita babyumva neza bari hari urukiko ntabwo ati papi nibanca nabwo baramenya icyo nzizi ntabwo tushobora kuzaryamira ikinyoma nicyo gihe tugezemo ngo dukubitire ikinyoma ahakubuye urumva neza papi bagiye kuca mu rusengero mu kanya umukristo umushumba ariko tugiye tureke ngo abakristo bakomeze bitwe inama
abandi baba nyunyuze bimere nka cyakirongo cyasigaye kugomba gukora nako bikubyira bikamubwiza remingo za kwita remingo za kuroga yewe we ngabo nziza afite urusengero na telefone agifite telefone yari kemeraza gukesurana telefone abantu bazana 2010 oya remi oya n'ibyo tukaza 2010 yarambiye ngashaka kugura telefone ngo nkiya baba sireye queen ngo waye ningi foto du video ngo twikarage nawe akandi fite hamwe sigakunda eh asiye ngo kangaka ariko ngozaga umugore we ndambwe ndi kwishyura ako papi no no bazaga umugore oya ariko umugore aho ravuga remi nako ubukwe nako tuzi ko bazaga agura telefone henze tuzi yaguze ibisorori ibisorori cyo tayarana bifite umugore ariko icyaza kibazo sabira bisoroni bira bisoroni ko byamaze no kurwara ingese amakuru mfite ubukwe bwe mora bumeze gutyo pending reka tuzamu bumeze ariko kugegeranya tumuhe telefone noneho aragenda babuye ngo pare yamaze kumera neza tinjefu niwe pare nyuma yabari kumwe na papi papi niwe pare yarambwiye muzabaye niba ari groupe makoko tuzaguri atangiye kuzana urukara ese agenda bitekereza akabiba ubundi remi hari ikintu kimwe maze kubibonamo hari umugabo witwaga hari ahantu nize kuri ikiyanza muri rurindo hari umugabo witwaga mbirimo ikiyanza ni muri ntarabanye muri nimba ariko mu bice kuri ariko uci rusine ugatera gutyo uwo mugabo yitwaga mbirimo yari afite imyaka 65 atarakora ubukwe ariko iyo mbirimo yaturutse kuba atarakora ubukwe nyine cyangwa izina ni ryo muntu yakoraga ati nyine bageze noneho yarubatse n'inzu yaruzuye afite n'amafaranga rwose ariko abantu bakamusezera bati ko inzu igiye guhirima ati ariko mbirimo mbirimo rwose ese abirimo n'inzu ihirime urumva mbirimo rero narinze ndaza kubaza ubukibano utakabera Samson nimba mbirimo yaba yarabivuyemo ubwo nimuhe mwaka papi ko nzi ko nawe uri mu bantu bakuze koko igihe icyo ari cyo cyose ariko bimenye ko mbirimo yari ahari za 2017 urashaka kuribatiza remi remi se remi nawe amaze kuba mbirimo kuko ubukobwa bwa mbere bwari mu kwezi kwa gatatu hari umwana bita Kevin Christian yaje mutange ok bushobora kuba bwarapfuye Kevin Christian nawe ntago Kevin Christian nawe mpamya ko ubukwe butazaba vuba so yerutse kwerekana fiancera reka dafuka mirongo ine apfukamira uwabonye yigeze gupfuka ari n'uwo yigeze gupfukamira azabure undi arirukanka ako gafoto rero ko na n'uyu isa yago foto kare cyameze gutyo ntiyumva neza ubwo rero reka mbabwize ukuri reka mbabwize ukuri jya utinya umuntu ariko rimwe na rimwe ufata icyemezo ukambara ka kostime akagenda n'ibirenge akamera agafata nk'uno muhanda ariko akagenda agira yashyizemo kostime ariko hari akana ariko ukagira ngo nta murya wivugisha ukagira ngo ariko nanze kuvuga ngo yasaze ariko hari akana k'agacuruzi gafite iduka rikomeye cyane nabonye bari mu rukundo nimba zitasagira icyo byara simbizi twakomeza mu rukundo rero gusa tujye ku rimwe tuzamufungira ahantu mu cyumba dushaka ikintu cyiswa amatovu nzabipakira ejo mu modoka nzabimuhuragura ku buryo byibura uyu mwaka urarangira bahise bakabyara mwe ko impanuro yazihawe kenshi yasuye na Jeff ngo amukumbuze urugo ubwo nagiye gushaka igicyaha nyine igicyaha mukeneye nawe ngo ni urugo ariko reka twikomereze nabonye akantu kuri social media akavuga ngo ndayisenga ngo nuko umuntu ari indaya akaba ndayisenga indayisenga kitwa ndayisenga kandi kubera ko ari ndayisenga hazamo ndayisenga ntabwo ari cyo mbivugiye mu mubare so ngaya ngo ukore ukomeze ni akari kanyuzemo ikiganiro cya cyangwa mu cyumweru twa tuvuze ngo twihanganishe n'ababa musobanuro ngo ibyuma nadufashe ku mafoto ya
kutizigama ndetse n'indangagaciro zibereye ingabo z'u Rwanda. Bigabutse mu butumwa yatanze ku munsi w'ugurekeza nyine mu cyubahiro Lieutenant General Jacques Musimakweli wari umugenzuzi mukuru w'ingabo z'u Rwanda witabye Imana tariki 11 Gashyantare 2021 yarafite imyaka 59. Muri make nta byinshi twavugaho, Imana mwakire mu bayo. Icyo twavuga nuko afande Musimakweli yagiye yapima byibuka imyaka igera kuri iri. Wenda singe ugera abantu bajye mu ntwari sinange sinzi n'uburyo bicamo ariko Celestin njye mbona aba hafi ya cano afande Musimakweli yakagombye gushyirwa mu ntwari z'u Rwanda muri cano hari ya afande Musimakweli buriya afite rero afite mukuru we murumuna we ariko nzere mukuru witwa Marcel rekana namusubize n'umucuti wanjye musafira ni Nyamirambo ya Marcel ridisi nyibuka bavindimo ndabyibuka hari ahantu buriya yangaga kwivanga karano nagiye gukora inkuru njyana na mukuru we ku bibazo by'ubutaka ku bantu babarengera n'iki ni hano muri Gasabo simbavuze aho bazi bavuka barahazi ariko yaba mukuru we aritonda yaba n'icyo ati kuba ugibaze kunyanganya general cyangwa se ari hari general ubwo ndabantu babizi ni gato mvuze ubutaka cyangwa ni n'ubutubarize ibikorwa ariko ntiyitwaze ko ari general ngo amanuke wapi kwikora muri akarengane gasanzwe nta n'umuntu ari kumenya ngo ni kwa general Imana mwakire mu bari muri make yari imfura cyane gusa u Rwanda rubuze umuntu ukomeye cyane ibi rero tugiye kubihuza ubwo twa nayivaho iyi nkuru ubwo irene kwa ngo by'umuntu dufashe twa nayivaho tukajya ku zindi nkuru kuri mwanya muto dufite tugiye kubihuza n'iki ntitujye kujya rya Irubavu mu murenge wa Cyanzarwe niba twicaye hano turimo tuvuga tuti mu cyubahiro cy'Imana itwakirire kandi no mu Rwanda bazabirebe niba atajya mu ntwari afande Musimakweli eske gitifu wa Cyanzarwe ushobora kuba urugero tuvuge wigiye kuri general ni uruhe ni urugero mfashe nta nubwo muzi wa muyobozi wundi tugiye kureba n'icyo urimo ukora ku buryo tuzicara no tuvuga ngo uyu gitifu ni intangarugero ni inyangamugayo yari umuntu wita ku baturage ashinzwe tujyane Rubavu papi yatwerekeze Cyanzarwe irene bidufashemo ndonandi hano umwana wanjye ariko turi kuzira karengane umuntu yabatambutse bakamukubita yuko ari injike akazira ubusa ntakakwambura ndajyamaganye ndamuturage wo kuva ku murenge ajya gukubitira abantu hano mu rugamba rw'abantu n'abadushyigikiye bose ngo bakubite ndabushoboka ariko abategetsi bacu numva tuzambiye abategetsi niba bati kutuzambira ejo yaje kugubica abantu hano atari umutegetsi wo ku murenge ngabo banakubise ndanuga rwino ndanu cyo tunapfana ariko ibikorwa byamubayeho baramukubise kandi bamukubise saa kumi n'ebyiri w'umurenge yakubiswe n'abantu yakubiswe na Magorori akubitwa n'uwitwa na Gitifu w'umurenge akubitwa na Vestina n'uwitwa Rumumba nibo bamukubise ngibi byabaye tariki 12 z'ukwa kabiri hagana ku isaha 12 n'igice z'umugoroba ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa ari kumwe na chairman ndetse n'umukuru w'umudugudu bari mu modoka y'umuyobozi w'umurenge wa Cyanzarwe bagera ahangaha aho uyu mushoferi yari aparitse ngo agiye kugura amazi bakajya kumusohora mu iduka yari arimo kuguriramo aya mazi bamwagiriza ko yaba yafunze umuhanda ngo ubundi si ukumukubita bigiza nkana nyine kwa twizera Imana Anastase ikibazo naje kugirira mu uyu mudugudu uko byatangiye njye nari paritse imodoka ngiye kugura amazi muri alimentation ya butiki yari ihari ubwo ngubwo ari saa 12 n'igice ubwo ngiye kubona mbona Gitifu araje barambwira ati se wa mugabo we ko waduhaye ibyangombwa ndabibaha nyamara kubibaha ubwo ngubwo barambwira ati rero icara hasi ubwo mu kwicara hasi bahita bahera ko barankubita ndabadatese mu nkubitira iki mu muriki ku byangombwa mbibahaye ubwo niho natabaje abaturage barahagera ngo ndangije barankubita mbona banjyanye kwa muganga kugeza iyi saha ntabwo nzi ikintu nzira kandi nakubiswe nako n'amafaranga nako na telefone amafaranga ibihumbi 320 aba rero icyo nifuza nkaba nakwifuza ko nashyirirwa ubutabera bakandenganura kuko narenganye usibye kuba ibi ngibi bishimangirwa n'uyu mushoferi uvuga ko yakubiswe ndetse akajya no mu bitaro
binashimangirwa n'abaturage babyiboneye amaso ku maso aho banashimira ingabo z'u Rwanda ngiyo zitahagoboka uyu muturage aba yarahasize ubuzima ni nabwo babwiye na gitifu ti ngo gitifu iyi modoka yifate uyitware turebe ko hano handu itarahanyura imodoka yaje kwanyura baramubwira ngo yisubize n'inyuma shonariyeri irongira inyuna inyuma ubwo n'izi ngabo zarahanyuze ubwo ngubwo cyakoze namwe mu bikurikirane bw'abanyamakuru na ubundi umuntu yarakubiswe rwose bigaragara banamukora n'ibintu bibigara n'igihe cyo inyayo ng'umuntu w'umugabo n'abaturage bose barabireba mbese urakoze cyane ahubwo ikibabaje kirimo nuko ingabo za RDF zaje zigatabara ahubwo bakaba bari kuzishyira mu kibazo kandi arizo zarokoye uyu muturage n'umurwayi nyirizina arahibereye nawe yoba ubwo guhamya iyi ngabo za RDF zitaza baba baramwishe akubiswe n'umuyobozi w'umurenge na chairman w'akagari nuko barangije baramukubita sinzi ukuntu yafashe telefone ngaro ngo barangubise ng'abasirikare ngo n'abagitifu ngo n'abakemani baranyishe ngo bambagaritse akigitsa barahuraguye sinakubarira barakubita barakubita akavuga ngo njye muri kunyita nasinze mwakishe mwakishe ngo njye sinasinze ariko ari kuvuga nuko abamaze kuvuga ati sinasinze ingo ni nani kari kuzijya ya telefone bayintwatse bahita basosora n'ibintu mu mufuka ngo ni ibyangombwa bye byose barabyana na ya telefone ndi kumva ngo hariho n'abarebye yuko amafaranga bagize ute bayajyanye ikibazo cy'abayobozi bakubita abaturage ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru ari nacyo abaturage batuye muri uyu murenge wa Cyanzarwe baheraho basabanya kubaha perezida wa repubulika ko yakagombye gukurikirana imikorere y'abayobozi nk'aba bakaba bafatirwa icyemezo cyangwa se agashakwa abandi babasimbura kandi cyane cyane ko n'abandi bamukubise ni gitifu umurenge na camani na mudugudu wa Kanembwe ariwe Maniraguha Vestine gitifu umurenge dufite ni umunyarugomo ni umuntu uzitegeko kandi kindi niba ayoboye umuturage ndago byemere kugira ngo akubite umuturage wayoboye kandi azi n'itegeko kabe nicyo kindu aturusha twe abaturage ahubwo ngicyo nifuza nasaba perezida wa repubulika n'izindi nzego uriya gitifu uri gukubita abaturage akabaragira kandi ngoma yo gukubita yaravuyeho bamuhindure baduhereze abandi bayobozi bazi amategeko bazi n'uburenganzira bw'ikiremwa mundu bamenye akamaro k'umuturage ngiye icyo nifuza gitifu na kemani w'umurenge na bari abasirikare n'uwo mudugudu wafashe umunzenza agakubita umugabo n'imigeri bazaze babahanire hano by'indangarugero mu ruhame rw'abaturage rwa twese tubone ko uriya mundu arenganuwe njye ni byose aba perezida wa repubulika nk'umuturage uyobowe na kaza ndebe n'uwo kemani n'abo bandi bayobozi noneho nibamara kubahana by'indangarugero natwe niho tuzemera ko dufite abayobozi batuyobora kuko n'ubundi bazaba bari kuturenganura kuko turenganywa n'abatuyobora bazi n'amategeko hagendamo umunzenzi yaguze 300,000 ku kabari ndago guvamo nigo yakubitishije uriya mugabo manunire mu gihe abo baturage bavuga ko ibyakozwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Cyanzarwe ndetse na chairman wa RPF ku rwego rw'umurenge n'uyu mukuru w'umudugudu ngo bidakwiye banavuga ko hari bamwe mu baturage ngo bahawe amafaranga n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge kugira ngo bajye gutanga amakuru bita ko adahwitse ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB mu rwego rwo gushakira ibyaha uyu mushoferi ngo ndetse aba ngaba bakaba baragiye no gutanga aya makuru gusa ku bw'impamvu z'umutekano wabo birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo ngo kugira ngo uyu munyamabanga nshingwabikorwa atazabagendaho ibi byatumye tunyarukira ku biro by'umurenge wa Cyanzarwe bakimara kumenya ko turi itangazamakuru mu gihe bamwe bavugaga ko uyu munyamabanga nshingwabikorwa ari muri ofisi ushinzwe daso ku rwego rw'uyu murenge aduhakanira ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ngo kuva bwacya batigeze bamuca iryera twamuhamagaye inshuro zigera muri 20 ku murongo wa telefone ngendanwa tunamuha ubutumwa bugufi yirinda kugira icyo adutangariza ku bijyanye n'iki kibazo araruca ararumira twanyarukiye ku biro by'akarere ka Rubavu kugira ngo tumenye icyo ubuyobozi bwaba bwarakoze kuri iki kibazo dusanga umuyobozi w'aka karere ntawe uhari tunamuhamagaye ntiyitaba tumuha ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ibyatumye tuvugana na guverineri w'intara y'iburengerazuba Munyentwari Alphonse ku murongo wa telefone avuga ko kino kibazo bakimenye ndetse cyatangiye no gukurikiranwa ngo kuko ntago bikwiye ko umuyobozi agomba gukubita umuturage ngo ubundi biherera aho ngaho bikunze ukuri kugomba kugaragara
ngo hari ibyo bakubwiye ubushize akare koherejeyo ikipe hari ibyo bababwiye tugomba rero kubihuza byose ariko n'inzego z'ubutabera zihinda kuko hari n'icyaha nk'uko bivuga cyo gukubita ubwo nibyo ngibyo byo kutubahiriza amabwiriza bavugaga uko babivuga n'ubundi nibyo byabaye amasaha yarenze nubwo ko yakubitwe ariko ntabwo yaba impamvu yo gukubitwa byo birumvikana ntabwo amasaha kugera mu rugo yari yarenze n'ibyo bibazo byose birimo ariko uko bikose urabizi ntabwo umuyobozi yakubita umuturage ngo ibyo birangire gutyo bemere gutyo gusa dusanze ari byo ndumva rero turafatanya n'inzego z'ubutabera reka dushake ukuri hanyuma ibyemezo nabyo bizafatwe ariko kuri tere nyine iyo uhageze ngo wayizi harabakubwiye hari izindi zagiye zigenda bahura n'abaturage bavuga imwe bigiranye n'ibyo ariko icy'ingenzi ni uko inzego zibikurikirana zibirimo ndetse n'iz'ubutabera zirimo umuco wo kuyoboza abaturage inkoni ni kimwe mu bibaze kuba akarande muri bamwe mu bayobozi hakibazwa ikihe uyu muco ushobora kuzacikira mu gihe abayobozi bo babeshya umunsi ku wundi ko umuturage ari ku isonga bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda Ndindahiro Valence Papi. Ok, turagarutse nyuma yo kuva i Rubavu twari tuvuye ku bikorwa by'ubutwari mbere yuko twerekeza i Rubavu tuvuga tuti nyakwigendera Fande General Musemakwe Jacques urakoze cyane ndetse abandi bayobozi bari bashobora kukugira nk'iki hanyuma turebe none tujye mu nzego z'ibanze umuturage w'icyanzarwe arengera iki kuri gitifu uyu muturage ikibazo uyu muturage hari umuturage umwe niba mwakurikiye uramukecuru aje n'uramusaza ahubwo arajya kurusha ubwenge gitifu uti gute abo murusha bo ni benshi umuturage aravuze ngo niturenganurwa tukabona ubutabera tukabona ko ikibazo nk'iki gikemutse tukarenganurwa tukagira abayobozi batadukubita nibwo tuzemera ko tuyobowe n'iki uvuga ngo umuyobozi ubwe azi ko ari imiyoborere mibi hariya icyo ni icya mbere imiyoborere mibi ifite uyikuriye ubwo ni gitifu umurenge ongeraho ko abashinzwe n'imibereho myiza ku rwego rw'umurenge kandi mu mibereho myiza ntabwo harimo gukubitwa inkoni nta kiboko kirimo uyu muyobozi wundi ushobora kuyobora abakurusha ubwenge ndatubyemere none se harya ntabwo ushobora kwibwiriza ukegura ikindi papa imbere yuko ukomeza ibyo rugiye kuvuga wemera ko gitifu uvuga ngo ntari uri ku birobera ko yari ahari yari muri ofisi hano mu nkuru ko ukivuze ngo ntiyari ahari navuze ko mu gihe bimwe bavuga ko ari muri ofisi daso korodineta ku rwego rw'umurenge yambwiye ko kuba bwacyo bataramuca iryera reka nkureke sasa ntiwavuze ko wakiriye telefone nagiye kuguhamagara nyuma ku byo ninyo nkeneye y'ikindi cy'uburyo menya ko wabimenye nanjye ubwanjye nakiriye telefone ndi hano hari n'umuntu umwe nyuma dukorana twabiganiriyeho n'undi muyobozi hano ikintu telefone nakiriye Celeste i Rubavu ntimugire ngo ni nk'i Kigali kandi papi ariyo baguhamagaye uri i Kigali bamurugero rw'umunyamakuru bafatiyeho pistori umunyamakuru umwe witwa Kanaka yaraje ashaka kwishora mu bibazo bya Rubavu bamufatiraho pisto arangije ati wumve ko yapfa kongera gukandagira no bira mu ipangu cyangwa se ko abonye cyangwa se ko yagira icyo avuga none se arongera asubira nko muri bimwe papi yavuze arambwira ngo ni mugenzi wawe wamugira inama akitondera hano kuko nawe ibyabaye kuri wowe nabishobora kumubaho ashobora no kutaharenga kandi ubwo bavuga nti ese uwo ni umwe mu bayobozi ndetse mvuze wambabwiye mvuze ndagira ngo nkwereke amakuru papa ntibyo yari yavuze ubwo nyuma arabisubiramo ndongera ndamubaza nti papi ikintu yakoze aho kidasanzwe ni iki wumva ko namugiramo inama ngo ariko ngo ntabwo ubu nazi uko abonye ngo urabona ngo ari no ku murenge ngo ageze gute ngo gitifu ngo amakuru ufite ntabwo arimo imbere namuvuze ngo nari mbizi ngo nyuma ni umuntu ngo arimo ngo ariko ntari bumwite ntari bunamwigaragaze okay harya ubwo i Rubavu icyo mamushaka gikorwa ni ikihe benshi Rubavu baradukurikiye harya umurenge uretse gato uretse kandi ibyo mushaka kugira ngo dukore cya Rubavu gituruka kandi ni ikihe ndongera mbwira mu ndambwira nti reka ngo andi makuru ushishoje neza i Rubavu ni uzasanga hari
nirimwe muvuzo cyari kabiri igitifu cyangwa se ndwa kagari gutyo bivugwa ko ategeka vice mayor ntabwo dushobora kuba nka vice mayor umwe aho ngaho ku mpamvu runaka wabaye nk'igitente bivuga ngo gitifu ngo yazanye ngo mashagaga avanye ngo Kigali ngo aza kuyobora akarere umuyobozi w'akarere wungirije ngo atazi ikibuga cyo gukiniramo umugitifu umwe ngo aramwe ngo nundi munsi ntuzibeshye nta nubwo wanyobora gitifu akagarabwira vice mayor ngo ntiyayoborwa na vice mayor ku mpamvu runaka z'abantu bemeza gutya abandi ngo bakomeye muri ubu buryo abandi ngo gutya ngo bashyizweho na ba generali runaka hari uburyo ngo ushobora kwinjira muri Congo ukacaza panya ukazana kantu ukagira gute n'iki bintu nk'ibyo byose eske n'ibi bintu bimeze gutyo muri iki gihugu nta tinye no kuvuga ngo kiyobowe na perezida Paul Kagame tuzi wanga matiko tuzi wanga akarengane karengane tuzi wanga bishyira hejuru tuzi benshi bashatse kwishyira hejuru ariko bari cini ese wenda eske twemere tuba muri icyo gihugu natwe duceceke kana karahageze undi arahageze gitifu vise nyo kwa urivuga umunyamakuru ageze ngo papa nyiki ngo ngumenye ko atari mwandi cyo ngo uvuga hanyuma nitugira abantu bake mu Rwanda bateye batyo hanyuma akare karamuntu ngo urafatwa karamuntu ngo urashaka kugufatira piste ngo ntakiri bukore hanyuma twese no okay ngo no mu kiganiro reka zoreza nukomeze nuko ngo niba ruko bimeze ceceke zinongera kubumbura umuntu wabangura ntagira icyo mvugira kuri televiziyo tare ugatangira ngo wavuze nyine uragiye kubizira je mpora mbwira abantu ubundi ikiro cyo hari gihe ubundi nzapima isinga ipfuye nabwo igihe nashyira mu mwuka so umunsi umwe cyane njye hari noje dukubwira nti buriya ukoze ikintu cyiza hari umuntu ukwica urubozo ariko naravuze nti buriya kugira ngo ikintu cyiza uzi uwo muntu uvuga ngo yakurasa ntabwo ushobora kurasa umuntu ukamurushatsa ngo umuntu uhuye n'imibabaro n'imiruho yararimo ku isi ariko se ubusanzwe imbecile bambare kuba mvuze muri ubwo buryo gutokana no nimba yumva ko uza yakabaye akwica wazatura nk'umusozi ngayimbwa yazansangayo so tukiri hano cyanzara uyu muturage yaratashye ariko kare gace kubatse ikintu kiri community cya cooperative ya Munyangire impamvu mbivuze gutyo nyuma yuko inkuru itambutse turimo gukora inkuru uyu muturage wakubiswe yarahamagawe kuri telefone ye baramubwira ngo iby'itangazamakuru nabivemo agende gitifu amuha amafaranga yamwatse ngo ajye no kuri polisi bamuha ibyangombwa bye agende nyuma yuko dukoze inkuru igatambuka polisi itimwandikira konterivasiyo y'ibihumbi 60 ngo yarenze ku mabwiriza ngo yafashwe amasaha yarenze kandi iyi modoka kuva yakubitwa amabwiriza rivuga 60 n'iri ibyo simbizi nyine riri ni nabo dusaba kugira ngo abadukurikiye ni 25 tujye dukora wabandikiye 60 tumubwire muhamagare kuri telefone uwo mupolisi ninde urabyumva ibyo byabereye urubavu ariko niba turi hano yari ikintu cyakubwira ibi bintu byageze tubaze kuba afande kamera arabizi niba atanabizi uri umwanya wo gutanga impuruza bikurikira bikurikira umupolisi yagendeye kuki urabyumva neza noneho reka n'inzego zacu RIB ntabwo zigomba kwica nyuma yo kuvuga nyuma yo kuvugana n'abaturage gutya umunyamakuru wa mbere wakoze inkuru yanditswe ku gitangazamakuru kimwe ari nawe washatse kumuza na gitifu muri iyi hoteli ibandeza umukobwa kagira inkuru basobanure buretse gasobanure ko amakuru yarinze ko bagufatira pisto nyuma arabahindura ko mugutwamenye bari banditse bavuga ko uyu mushoferi yari yasinze tujyaho aho iyo botike bavuga yari arimo kunyweramo icuruza icyayi igacuruza n'amandazi igacuruza na ji n'amazi nta hantu pembeni bagoreka kantu kagakese nimba iyo biza kuba ko kubarenze ku mabwiriza arimo no kunywerwa inzoga uwo nyiri iyo botike uyu munsi wa none yari kuba yafungiwe yanaciwe amande ibyo ntibyabayeho icya kabiri nyuma yo kumukubita bakamugira intere akanyara mu baturage rwagati bakamucaho n'imyenda yagiye kwa muganga imodoka gitifu yayimenaguye yanayitoboye ipine yayikuyemo imyuka ayisigaho ese gucibwa ayo mande byari byo cyangwa no kwimura kuko byari mu itangazamakuru gucika bwa mande buretse gato rembeza ngo umuntu ngo yangoshe igihe usangamo ngo ni jina n'ibyaye reka tunabare siko bimeze reka nifatire urugero tubare ko bajijishije wenda hari kese bakabajije siko biri ariko tubibare reka tubibare ubundi yabaguye amakese atanu gukubitwa birimo mujyana agomba kubona
Ahangaho kwibaza niba umuyobozi runaka ari gukubita umuturage akamukubita gutyo umuturage aramutse agize ikibazo ubwo cyakemurwa hano urumva niba avuga ati ngende njya mu baturage nkubite ubwo umuturage aramutse azamuye urutoki hejuru akavuga ati ngiye mfite ikibazo runaka isambu yanjye wenda umuntu arimo arayinyaga aho cya kintu twahanga cyo kuba umuntu wifite ari uri kugira ijambo ubwo buyobozi icyo kintu waba urimo uragenda Nakubwiye mu ndirimbo y'igihugu baravuga ngo utsinda ubukoloni na mpatsi ibihugu none mpatsi ibihugu ubukoloni usigaye muri iriya mirenge tubwire ukuntu baguteze umukobwa nyuma turangije wende no kuri TV saa 7:15 tuvuye mu ruhango murebe nanone cyangwa se muze kureka igihanga gato ndushaka bituyirangize aho umuntu yafashwe none ariyemera ko yagiye gusenga bamutwaye indangamuntu na none mu hotel ntibarayibona amakuru dufite yatawe n'ushinzwe umutekano mu murenge umuturage bumugira ubusazi baza kumva icyo ubuyobozi buvuga umbwire ibyo byose tubwire ibyo byaguteze umukobwa ariko banza umbwire papi ntabwo uri Rubavu na Semigabo nta bantu babagenza amasaha byibura nk'abiri guhera tugiye gukora iyi nkuru amashusho ndayafite y'umuntu watugenzeho Je suis là. Ndatsa ndagenda njya ku murenge aragukurikira arankurikira nageze ku murenge na parize imodoka ari inyuma yanjye wari ubizi se cyangwa nabinye nyuma ariko Jean-Pierre yarambwiye ati uyu muntu ko twaturukanya ha tukaba tumusanze ha kuki ariko tugenda sinabihakanya daso coordinator twahageze daso aho twahagaze yaturu twaturutse patureye bari bamaze gukora contact twavuye mu modoka araza aradusuhuza ngo papa biteze nisaba ngo nsanzwe nkubona kuri BTN ngo muradusuye ntimba ariko ngo gitifu ngo kuva bwacya ngo ntabwo turamuca iryera ari hese ngo ntabwo tuzi ahantu ari ngo ariko ntabwo aragera nk'ikibazo gikomeye cyane kugera ku isaha 5 z'amanywa abaturage bakagombye guhabwa serivisi umuyobozi ataragera mu nshingano nyakubaha akazi ndebe sinjye guha akazi ariko harakabije urabyumva neza atubwiye ko adahari aduha nimero za telefone ndamuhamagara inshuro 23 23 none se wowe uhamagaraga umuntu uri muri iryo kureba jya makuru ya ndayafite arangije muha message ndamwibwira kuko mu mategeko y'igenga itangazamakuru ibyo byose biragukoreshwa ntiyansubiza ndangije nati imodoka ndagenda wa muntu wambaye ka gakote duturukana ku murenge atugendaho ndangije mparika imodoka hagati mu gasantere ndamamagara umwe mu bayobozi banjye ndabwira rero dufite kugeza kuri iyi saha dufite ikibazo cy'umutekano muke aho turi dufite umuntu urimo kutugendaho inkweto ku nkweto uteye atya wambaye atya ati uwo muntu nimumufate mumufotore mumutwitinge munataginge inzego z'umutekano abyumva ko ndi kuvuga ko telefone yariho parirere nasohotse mu modoka undi ahita yirukanka aca mu mabotike hagati abura ubwo ntabwo yongeye kubagarukaho yongeye kuducaho tugeze epfo ahantu mu mirima y'amashyamba nako y'imirima y'ibitoki nta wundi muntu inyuma waje ari kuri moto bamuhetse nta kasi inyuma waje nyuma yuko wagiye abari impande nanone cyane
kabiza abantu gutsika nta muntu wabaga makuru ndakubwira ngo nonseje ntabwo nigeze gukorera amasaha abiri ndi kumwe uko wakora kose nuhajya Eric babyumva neza uje dukanwa jihariya ugakata kwa nyanja n'ari nyanjariya ugakata ukageza abrasseri hariya ukongera ukareka hose niba utarakuba n'umuntu hano uri nundi je nigeze kubashimira rwa rimwe noneho ikibazo cy'umutekano urete gato wabumbeze ariko nyuma no kubizana none ushaka no gutsika naje guhamagarwa rero n'umunyamakuru mugenzi wanjye kuri telefone yanjye arambwira ati papi mwaje kuvuguruza inkuru twakoze ariko bari abaturage barakubeshya kandi kimenyimenye mbere yuko uza gukora iyi nkuru twari tuzi kuzaza bari abantu bakoreye inkuru ni abakiga harimo n'umuvuzi gakondo bafite amafaranga buriya baguhaye amafaranga ahagije nabwo ni none ubwo twakoreshejwe amajwi ndayafite ati simbi atari ko baguha amafaranga atubutse ari umunyamakuru bikubwiye cyane byumvikana ko itangazamakuru rya hariya sibwo nta bantu barimo arambwira mu ijwi rye ati Gitifu kazi ndebe ni umuntu wanjye turasangira akubwira gutyo iyi nkuru ndifuza ko itakabaye itambuka reka tubanze duhure dusangira agacupa mbere yuko inkuru itambuka muri make ndavuga imise ko ntanywa inzoga nabwo se kuki Gitifu yanze kunyita arambwira ati ntabwo Gitifu ari bukwitabe kuko yahawe order n'abayobozi bo hejuru ati kandi kindi mumenye ko iyi nkuru mwayikora mutayikora nta musaruro ushobora kuzatanga nta nicyo Gitifu ashobora kuzakorwaho ahubwo uyu muturage azafatwa afungwe ati kubera yuko impamvu ntacyo dufite inzego zikomeye ziri inyuma y'uyu muyobozi ibi yakoze byose hari inzego zibirimo ni sawa saa cyenda nongera ndamuhamagara ati rero nsanga saa cyenda na mirongo ine gutyo aza kunyohereza mesaje saa kumi n'ebyiri n'iminota cumi n'itandatu wa munyamakuru arambwira ngo uyu mukobwa arakwakira aguhe aho ukorera inkuru nanjye ndimo kuva kuri UTAP njyayo aza kuri hoteli ese papi tukiri kuri uyu mukobwa ngo yitwa Chantal murete gatoya akimara kumpa iyi mesaje y'uyu mukobwa nahise mvugana n'umuntu umwe uri mu nzego z'umutekano ndamushimira cyane arambwira ati papi i Rubavu urahaza ati tayari uwo mukobwa aguhaye ni wo baguteze muri iyo hoteli ubwo barashaka kugufatira kuri viole bakagufatira no muri rusko ni ibyaha bibiri uraba wagirizwa ariko kuko uyu yambwira ngo duhure dusangire icupa sinywa inzoga iyi cupa ryo ushobora no kubirya amazi ushobora no kubirya sinywa mu icupa ryose nahise hoteli ikigo cyari cyatwishyuriye twararagamo byabaye ngombwa ko tuyihindura tujya kurara mu yindi hoteli tujya tugenda telefone nyikuraho nkora inkuru iratambuka inkuru ikimara gutambuka uyu nyiri iyi modoka wakubitiwe kuri kariya gasozi yatangiye itotezwa ku kanya ari nabwo yajyaga kuri polisi bakavuga ngo wareze itangaza ngo wareze mu itangazamakuru usibye kuvuga se bikarangira ngo urumva ushobora guhangana n'ubuyobozi ni ukuvuga ngo Rubavu urabyumva neza ni ukuvuga bikarangira gusa bahita bamwandikira konterivasiyo mu bindi byangombwa basigana na perime bamwandikira konterivasiyo y'ibihumbi mirongo itandatu ariko njye kote kuko ikibazo cyageze we n'itangazamakuru ariko numva itangazamakuru sundi baho ntabwo hariya makumyabiri na gatanu na bitanu byagiye n'ugasuzugwa n'ibyo byose kamwe mirongo itanu ariko iyo irengeje iminsi ariko bijya rutari ariko ntumva nta kotirivasiyo ya mirongo itandatu ibaho kugira ngo tuve n'iby'i Rubavu rero turebe n'izindi nkuru Eric ntibyo utazi iby'ibyo bujye buriya nta karere ntakoreramo Rubavu nigeze sinzi ko nigeze gukoraho ikiganiro gusa papi hari ubwenge bwiza bumwe numva yamenye nubwo wa mugani tujye tuvuga ngo umuntu avuka umunsi umwe agapfundi hari umuntu ushobora kuvuga ngo se barantu barimo baraga ntabwo uri muraga nta n'uwo tuzajya gusa ngo ikintu numvisha icyo nguriya ngo yaturutse i Kigali ngo ntabwo ibya Rubavu ni byinshi buriya baravuga bati kakubwa ryagize bwiza nashimye ni ukubutara urabona ko amateleviziyo menshi akomeye kuko mu mujyi wa Kigali kuko namaze kubona muvoma zambereyeho imitego myinshi twatezwe n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umutindi wafashe inkoni y'ibihumbi bitatu agendana mu modoka yarageza abaturage inkoni no kuba uyu munyamakuru ubwo yarambwiye ati ntababeshye ibyo muzabivuga gutyo
bizarangira uko ndababwiza ukuri ati kuko hari byinshi byinshi nyuma none se ntuze ko mperuka irubavu eh tuvugana n'ijuru nakubiye ko ndaye nibiremwe kira hari n'inyoni isamo izigira abantu si hirya n'ubarenze Brazil babita kigufi bura Jeff yahakubira rahasa uzize ko tutari dufite cyangwa byo gwa hotel hari ya barara ibyo wakoze ni sawa eh nyine niba ari sambiri z'ijoro niba abandi bakagira ngo ugere indege bazi ngo byanze bikunze na hano hafi turamufite ah uzapfa kubona umuntu yaraye fazari buriya unakosheje mbere n'imodoka ariko uyisigari ukagenda na moto gato ubundi ibyo abantu reka amasegonda 30 yarabavu twigendere ikindi inzego zitandukanye zigomba guhagurikira iki kibazo kurisha umutekano yo kabisa bakirimo imbaraga twese dushyira umutekano banarebe urabona umupira wa karere ntawuzi ndawuzi hari abantu bakurikiranye neza bashobora gukora umupira nka karere ari urumogi inyuma ari ikirere kiriho ibyo rero barabituganirije urubavu buretse batumbye urambuka hakurya abakurya bagakina agapira bagashuka abana bari ku mupaka none yagira utera umupira turi kuri urenza uteresha sinye cyapa kwiteresha abana bakizi bukiraga kumbi ku shoti umupira urimo ubusa ukagenda bakabasubiza umurimo urumogi uraje ufashwe n'uri hakurya hanyuma ukakita umuterera umupira w'amashashi nyine usanga Rukaba rurambutse. Ngo hirya ntiyamenya gutera agashati njyewe narakara. Ngo njyewe. Kumbiti shati urutumye. Kumbiti shati urumaje kandi urumaje. Urumaje akarere. Izi nkuru mwakomeje. Urumva. We biraje. Ndajya kugira ngo. Ariko bana we. Ariko umuturage babikoresha bagore n'uwa. Ni byinshi cyane buriya buri karere. Ibyo byose. Ibyo byose urubavu. Buri karere ko bikorwa ubuyobozi bw'ubuyobozi neza. Urumva. Noneho uyu gitifu wa cyanza rwo hariya. Niho haca kanyanga urumogi na forode zacaguha urabyumva neza ibyo byose turabiye noneho hari umuyobozi w'akagari umwe twavuganye mu nkundi ye kuzakora aho ngaho avuga ngo impamvu abaturage bavuga ko ngo hano hagaragara urumogi ngo na forode nyinshi ngo ndetse n'umuyobozi bukabigiramo uruhare ngo hano ngo abaturage bashaka kuyoborwa ngo n'umuyobozi ngo udafite icyo yishe ngo ntanagire icyo akize muri make ntade nta gace nakubwiye uwo ijwi ryo rindi rifite na video yaryo gitifu wa kagari mu murenge wa Cyanzarwe urabyumva neza nta gace nakubwiye uvuye ahantu bita kivumu muri Rutsiro ukinjira hari ako gace nako bita kigufi bise niba ngo ari kugasa niba ngo ari kubara iyo sinza kantu bahahaye umuyobozi badashaka bo baramwikutira mikuriraho iyo wageze uraceceka benshi bajya kupagasa muri Kongo n'inama usigirana abantu nk'icumi nuza kuvuga abaturage barakwihanira ukambwira ngo nitugira ubu buyobozi mu gihugu cyacu bumeze gutyo budafatika budashinga tuzagera kuri heterambere noneho gitifu akakubwira ngo bashaka umuyobozi udafite icyo atwaye udafite icyo amaze n'icyo amaze niba ngo ntacyo udafite icyo yisha n'icyo akize nta n'ikije gukemura uraho nk'iki nk'igistati uraho nk'akaze ndebe tu ariko umusaza baravuga ati niba hari inshingano ufite gerageza ushyire mu bikorwa izo nshingano zawe ikintu kinzesa ni gakarimo barimo ngo imiyoborere myiza tugendana murayigendana ariko se ngari yirimbye neza irandirimbo nyine nshimo abayobozi bayifrowinga bakayinjiramo muri ana kaze ndebe ajya karirimba ariko aho kugira ngo mbe nk'umuyobozi nka kaze ndebe mukuri kw'Imana yo mwijuru nabimfura nkabwira abaturage nti ndananiwe sinshoboye kuba umuyobozi amata mu kanwa byose ahanini na buriya bufurode bwinjira abubonamo uruhare reka twite abantu nka babiri cyangwa batatu kuri iki kibazo tugaruke twijya mu zindi nkoro bite nalo twerekeza igahanga mbere ko tujya mu ruhango gatoya urebe ku bayobozi ni gute amakuru mfite noneho umuntu ibyangombwa by'umuturage ukabimana na kangahe twerekeze iyo nkuru iriho rutubuka igahanga gato tujye tujya mu ruhango rebura muntu mumbwire ko turajya he sha ibyo bikomeye cyane ni umugabo witwa Tuyishime Emmanuel utuye mu mudugudu wa Kabeza ni mu kagari ka Kagasa aha ni mu murenge wa Ganga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali avuga ko afite ibibazo bikomeye cyane aho ngo yaje kwica cyangwa se kunyuranya n'amabwiriza yo kurinda icyorezo cya COVID-19 maze ngo kubera gukunda Imana ajya gusenga mu buryo butemewe
aha ngo kimwe n'abandi baje kubavumbura ariko ngo arahe wenyine yiherereye. Ibi ngo byaje gutuma inzego zitandukanye z'umutekano n'iz'ubuyobozi bw'ibanze zibata muri yombi ubwo zari zabagose, maze ngo aza gufatanwa kimwe n'abandi. Icyo gihe ngo barafashwe bajyanwa ku murenge. Ubuyobozi bw'umurenge harimo abayobozi batandukanye muzibanze na Daso, nuko ngo ubwo babatambikanaga ukuriye Daso mu murenge wa Gahanga ngo mwaka ibyangombwa harimo indangamuntu. Kuva icyo gihe ngo batabwa muri yombi. Icyo amabwiriza akora baracyubahirije, maze ngo ibihano nabyo barabihabwa, ariko ngo kugeza uyu munsi wa none ntarabona indangamuntu ye. Bimwe mu bigaragazwa nuko ngo ishobora kuba yaratawe n'aba bayobozi. Tuganira nawe agaruka ku bibazo byose muri ubu buryo. Nagize ikibazo mu kwezi kwa 11 kurangira, ubwo twari turimo dusenga nubwo bitari byemewe. Umudaso yaraje ansanga ahantu ndi gusenga njyenyine, arangije ndisobanura nisobanuye yanga ibisobanuro. Ndangije hari harimo imikeka mu bantu nari ndimo ndasengera y'imice ishaje, arambwira ngo nyikorere. Ndamubwira ni njyewe ndasohora ibyo nazanye gusa simbyemera. Arangije anyaka irangamuntu yanjye ndayimwereka, ahita yincikuza arayijyana. None nagira ngo irangamuntu yanjye iboneke kuko kugenda meze nk'inzererezi ntabwo mbishaka. Maze amezi atatu nafite irangamuntu yanjye, ifitwe n'umudaso witwa Claude, ni umukuru w'abadaso mu murenge wa Gahanga. Ubwo rero nabonye ari nko kungambanira muri makeya. Impamvu nuko namubajije ngo irangamuntu yanjye, akavuga ngo ntayo nguhaye uzaze kuyakira kuri burigade. Nyuma y'ibibazo byose twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga buvuga kuri iki kibazo, niba koko umuntu muzima w'umugabo ufite ibyangombwa bye bifatirwa bene aka kageni ku buryo indangamuntu ye ihera mahera herezo, ku buryo nawe avuga ko atazwi cyangwa se uburyo atazi uko byakozwe kugira ngo amare mezi yose atatu ngo afatwa nk'inzererezi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahanga Bwana Rutubuka Emmanuel yadusubije atya: ngirango jyewe muturage nk'uko mwamvuze nagerageje gukurikirana mu midugudu yose, ntabwo ahubwo amakuru wampawarambwiye ko ngo hari ngo amakuru arava yakuwo muntu amaze imyaka itatu avuziranya muntu. Kurakora twavuze amakuru nyayo, izi numvaga najya inama ko mwebwe nk'abavuga n'uwo muturage mwamutwoherereza akatubwira ikibazo afite tugashakisha uko twakibonera igisubizo. Ntabwo bishoboka koordinata wa Daso ntafunga ntanagira akasho rwose. Ni ukuvuga ngo kandi aramutse ari umunyabyaha, ntekereza ko kutagera ku murenge atabihanirwa, kuko k'umurenge si naho bafungira, hafunga polisi. Polisi y'u Rwanda igira amategeko, ntabwo ijya ipfa gufata umuntu ngo ifunge. Rero najya inama ko we yazaza akareba ubuyobozi, hanyuma tukamenya ikibazo afite, kuko nta n'uwemerewe gufata irangamuntu y'umuntu ngo ayimarane igihe kandi igomba kuba ariyo akoresha mu bikorwa byose. Kandi ndatekereza yuko nahagera azahabwa serivisi ku buryo cyangwa naragenze ndumi Rwanda agenda. Ndabona uyu ngo aragira ati: mwiriwe mwatubariza cyangwa mukatubwira uko amategeko avuga ku kijyanye naho bakata imihanda mu mirenge. Hari inkuru nimo kubona ya Bumbogo, hariya y'abaturage bakoze umuhanda. Ariko Bumbogo ni ibiki byo merutse kubona ngo Gitifu umurenge na Shaka na Minisitiri w'ubutegetsi bw'ibanganye gute? Gitifu w'akagari yaraje asiba umuhanda abaturage bakoze ngo kubera yuko wakoze ku butaka bwe. Hanyuma iyo uciye mu yabanditse nayo uretse gato wumve mesaje. Mironeze nitwa mu Rwanda Shyaka ntuye ahitwa Nyabyondo, oya ntago ari ingiyi. Hero papi, mwiriwe mute? Nitwa Ben, twagusabaga kuza kudufasha kuturenganura ni Bumbogo Nyabikenke Kiriza. Twakoze umuhanda none Gitifu w'akagari yarabusibye avuga ko wabawucishije ku murima we, kandi umuhanda ufitiye abaturage bose akamaro. None hari ababyihishe inyuma bashaka gufungisha umuyobozi w'isibo. Umuyobozi w'isibo yasabye ko uwo muhanda abaturage bagira uruhare mu kuwukora, bakora umuganda kubera ko baciye ku murima wa Gitifu gusa w'akagari. Urabyumva neza? Gitifu w'akagari araje umuhanda arawusibye. Abaturage bari baricaye mbere y'uko
hagenewe umuhanda buhanda abaturage bavuga ko ahantu hari umuhanda mu nteko rusange y'abaturage mbere y'uko lockdown izaho amakuru namenye bateganya ko azakorwa umuhanda agacibwa umuhanda w'umugenderano mu rwego rwo gucima ijya mihanda mu makaritsiye uzana bageza ku ivomo barabukora hano rero ikibazo cyandeka kugenda ikibazo cyaje kubamo igishushanyo mbona giteganye cy'umujyi wa Kigali aho hantu niba teganijwe umuhanda gitifu akavuga ngo nicyabari ikibazo ariko niba nta muhanda uteganijwe akabonga ubutaka bwe bugiye kugenda iki bintu tuzabikurikirana nyuma ariko gitifu gitifu akagari kuko ngo umuhanda waciye ku butaka bwe ni kimwe biri kibiri nyuma no kuba hari umukire uri komasho na gitifu aka kagari ngo bagashaka gufungisha uwo mutwarazi kuko yakoresheje abaturage umuganda wo kubaka ukikora umuhanda tureka tuzabikurikirane mu buryo bugize garagaza ko uwo muhanda ugomba kuhanyura tukiri ku bijyanye n'imiyoborere ariko tuve mu gahanga gatoya iriya nkuru mwumvise uriya muntu bamwumvise yagiye gusenga mu buryo butemewe mu kwa 11 ariko bose gusenga mu buryo butemewe nuko basengeraga nyine mu buvumo n'igisengero zari zibujije bibaragushije daso mu babafashe mu daso batwara ibyangombwa baragenda babaca n'abandi by'ibikorwa bakorwa indangamuntu na nu gitifu umurenge murabyumvise ati twarabajije dusanga umuntu ntabwo ni umuntu utazwi andi makuru ufite yizewe nuko umukuru wa daso irandangamuntu yasohotse mu bindi yari afite iratakara ndetse abayobozi baratangiye kunegoshetinga bareba uburyo bamushakira indi ndangamuntu bidasakuje none birasakuje bati ntabwo azwi mu gace niba baramwihakanye tukiri ku miyoborere mibi ikomeje kugeza abaturage hari indi mukango n'ikirehe duhere ku ngoni tureka duherekire duherekire ku ngoni kapo uturebere kirehe noneho ngo uwe ni umukire ntavugwa ariko ari gutya n'ubuyobozi ariko nyakubaha guverineri ndagusabye reba inkuru yitwa kirehe ko barembejwe n'inkoni nyakubaha guverineri Mufuruke Fred ako ko numva inkuru muri kimwe dufite bamwe bayobozi mu nzego zibanze babaye bagahimi dufite urabyumva neza dufite mu ruhango umuntu atemye abantu batatu yagiye gutema umuntu umwe atema batatu dufite rwa rusengero bagurishe mu shumba shaka kurya umushumba ariko uru rusengero rwo ni nta naruvuga uyu munsi ku cyumweru zarugarukaho kuko iminota iratujyanye reka tugikire umuturage witwa Bikerimana Emmanuel utuye mu mudugudu wa Mutwe mu kagari ka Nashuno umurenge wa Mpanga mu karere ka Kirehe aravuga ko aherutse gukubitwa n'abashumba b'inka z'uwitwa Higiro Jean uzwi ku izina rya Kadogo ibi ngo bikaba byarabaye igihe irondo ry'abafata ribabaza aho bajya nyuma y'amasaha bityo ngo bakamwadukira bakamukubita igihe yari agiye gutabara ndetse no kubaza icyateye impagarara ari naho ahera asaba ubutabera ubwo hari ku itariki 19 hari mu ijoro zishyira saa 5 saa 4 ubwo nari nsohotse mu nzu na numva urusaku ruri imbere y'umuryango ubwo nsohotse nsanga ni abanyerondo bashyamiranye n'aba bagabo b'abashumba noneho nabashe kugira ngo mbaze ese nabashe kumenya umunyerondo urimo ndamuhamagara ese kanaka bite ko numva mwabonye gushyamirana hano imbere y'umuryango bite aterekaga duhagaritse abantu b'abagabo hano banze kutubwira amazina banga no kutubwira aho bajya ubwo noneho hari ku kwezi noneho nk'aba akabashuje koko nkabona bari kubasanga bari umwe afite inkoni ebyiri undi afite inkoni imwe nkabona bari kubasanga ngo bakubite nari mpagaze imbere y'igiti imbere w'umuryango noneho ubwo abanyarwanda nabo bakagenda bicuma abandi babasatira bashaka kubakubita nta kintu babugisha noneho ubwo nibwo nagiye gutya sinzi umunyarwanda agiye gutya asa nk'usubira gake ahagarara gake ubwo baranyarutse bamukubita inkoni hano ku kaboko ubwo bamukubise inkoni ku kaboko nari mpagaze ku giti imbere y'umuryango gutya ubwo yahise asubira inyuma none nk'igihe nanjye mbonye bikuba nk'aho nakagiye nagakinga umuryango ninjire mu nzu babamurije inkoni abo bashumba uko ari babiri nagiye ngo mumfere imbere y'inzu ubwo babonye ukuntu ndi kuva ari amaraso ari kubagwaho bahita bandika abanyarwanda nabo batanga urusaku bageze nka hariya ngiye ndifuza kugira ngo menye ko abantu bafungiye bari mu rukiko nk'uko bambwiye ko bari mu rukiko ubwo nkanjye tuburane nabo bambwiye icyo banzizaga simbazi nkanjye nibanze
Abaturage batandukanye bo muri uyu murenge wa Mpanga baganiriye na BTN TV bashimangira ko muri aka gace higanje inkoni zabo bashumba bahigiro. Ibyo bamwe bitanga hingero ko bakubiswe bityo ngo bigapfa ubusa, bakibaza impamvu abakozi ba Kadogo badafatwa ngo bahanwe bikabayobera. Nanjye naje mu bantu bahuruye sanga ko umusaza baramugushije ndetse bageza kutwiyereka inshuro zijya muri ebyiri tubirukaho baradusiga. Rero mu byo twaje dutabaza umuta w'umujyana ariko iyo usanga higiro Kadogo arangamira abaturage n'ahangaha. Timaboneye iyi nta moto ushaka kugira mu ifamu ye ngava amahoro abo bashumba biwe bamaze kubita abantu ubugira kangahe gatatu umuduga mu mutwe witwa Kayisite yarakubiswe ipfa ubusa Sakindi yarakubiswe ipfa ubusa mugishe mu buriri uyu mugode yarakubiswe yarangira ubwo rero no kuvuga rwose Kadogo niba ari umunyarwanda nk'abandi niba se wenda hari inashaka kuhagira hiwe ntabwo tuzi nkajya mu kibadukoye intanga mu kari kanasho Kadogo aroro yariko abashumba be nibo baturembeje cyane kandi urugomo cyane cyane baraza bakanywa hano mu mudugudu barangiza mu gutabaga kubita n'uwo babonye wese bagakubita umunsi uyu musaza kubitwa rero nayo ndi ku mutekano ku irondo ubwo abo twari turi kumwe twe twicaranye ku gasantere ahantu nka hariya nkomeza kumva amajwi y'abantu bahagaze mu muhanda ari rwo ruhande rw'uyu musaza ku muryango ujya kumufata akaboko ngo mujyane mu rugo iwe bahita bankubita inkoni yamwe na kaboko ankubita n'indi hano ku bitugu wa wundi wari uri kumurika n'itoroshi nawe yahise agongwa n'igiti yitura hasi itoroshi arayijugunya arirukanka ye cyifuza mfite ngiki yewe nararenganijwe kandi ariko se ibi bintu bibera ku butaka bw'u Rwanda nese kirehe ni he ya hari ibintu mbona nkabona nkibaza nimba imiyoborere myiza tuvuga u Rwanda rugezeho nimba igera hamwe ahandi kahajabuka ntago mbizi bameze nkaho mu giti foro nyine avuga ngo ako ni abari ingaruka zo kuba wenda barabantu babaravuye itorero bagendaga bibaho ku bayobozi bagahana ibitekerezo n'uburyo bagomba kuyobora abaturage ushobora gusanga ari zimwe mu ngaruka zo kurana kino kirezo cy'ikiza uko guterana guhura no guhugurana ntago byongeye kubaho ku buryo bugaragara ntiyaba ari zo ngaruka turimo wenda abaturage bakaba bakubitwa ikiboko nta wamenya gusa ni munyemerere dusigame inkuru yo mu ruhango tugende nyuma yo kwakira dusigame inkuru yo mu ruhango twakira abatumirwa guturuka muri Genuine Reflexos Center ku cyumweru tuzahera ku nkuru y'itorero rya Pentecote mu Rwanda ADP aho mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbu wa Nduba umushumba w'itorero rya Pentecote mu Rwanda ADP yagurishije urusengero rw'abakirisitu ararurya idaza umuntu noneho yagiye muri sako atanga icyangombwa cy'ubutaka abo baturage abakristo baguze aragenda icyangombwa cy'ubutaka kigwatiriza muri sako bamuha miliyoni ni ukuvuga ngo ubutaka bwariguze araza ati ubutaka bwagurishijwe ibi bintu ni ibiki ahagurisha mu gihe cya lockdown ndani nemo ye mama yira ubundi abantu benshi bari basanzwe barya imihanda babandi baburya biza birimo bakarya igisima igifu kikayisya bakarya ferabeti igifu kigasya none igifu kitangi no gusya insengero gusya insengero wakoze ngongo ndashyirwa inyuma y'itorero mugire esunagiye mugire byiza tuzasubira ku cyumweru gitaha ibifumi ry'insengero noneho aho bizarya n'imana aho bigeze ahangaha tuzaba twanamaze no kuvugana n'umuyobozi mukuru w'itorero rya Pentecote mu Rwanda ikibazo azi ariko yagiye kwepa so ngaye nguko rero reka dutumikire abadutumye turagaruka mu kanya twakira Genuine Reflexos Center ubuvuzi bufite ireme ubuvuzi bwizewe yaje mu kanya muzehe karasira rero iki kinyobwa mutuye cyitwa ikosoro umugabo ukinyoye rwose ahora n'akanyamuneza ariko kandi ndabasaba n'ijambo kayita arashaka nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira n'ijambo ni ikosora nkanjye nkabo muhamya ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkundamahoro modern market aharebana na iwasa bakane bakane amakane yuko yose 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 kabisa ikosora ni ya mbere mama ye ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788912 Genuine Reflexology Center.
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gitumubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4096 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gitumubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4096 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexion. Ikanongere mba ikaze bakunzi b'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru kuri BTN TV. Ndi Ndahiro Valence Papi nkuko bisanzwe tugeze mu kanya ko kwakira umutumirwa cyangwa umufatanyabikorwa. Twakiriye umuyobozi mukuru w'ivuriro Genuine Reflexology Center bamwita Kirenga Gadi, niwe uri ibumoso bwanjye. Ikaze muri studio nako wiyumvemo ikaze kuko amaze kuba mu rugo. Ibumoso bwanjye ndi kumwe n'umutumirwa nawe wavuwe n'iri vuriro rya Genuine Reflexology Center. Yari afite ikibazo cyo kutagenda ariko atarakivukanye cyaraje akuze aza kuvurwa n'iri vuriro. Kuri ubu ngubu ikibazo cye kikaba cyarakemutse, aza muri studio ntago baje bamuteruye. Kugira ngo muze kubona akagenda ndaza kumusaba ahaguruke. Jeff Niyonzima ari ku buhanga bw'ibyuma, anyemerera mukurikize kamera agende kuko aboneka agenda. Batumugani mu Kinyarwanda ngo uhandura umusaza aramwereka, nanjye abo mbwira ngomba kubehereka ikintu kiri reality mfite ukuri kwacyo. Kamunera gusuhuza umusaza Nestor aho ngaho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda. Nsuhurize n'umuryango wawe na mukecuru, umunsuhurize cyane abantu bageze mu zabukuru, tujye tububaha cyane. Nestor, uwo mukecuru umufate umujyane muri Genuine Reflexology Center atazibasirwa n'indwara z'imitsi. Ndabeshya ntageze mu zabukuru koko. So abari mu majyaruguru y'u Rwanda, Genuine Reflexology Center yamaze kufute. Mwari mwabidusabye muti mutekereze ko hari abantu bari mu ntara ahantu ushaka kutazerekeza Genuine Reflexology, keretse niba akora reflexology mu bwoko ni mu murenge wa Cyanza byibura mugahera kuri YTF mukabanza mukamukorera reflexology y'ubwonko. Kuko namaze kubona ko afite ikibazo ku bwonko. So ngaya nguko rero bikampereye iburyo bwanjye yibwira abadukurikiye anatubwire uburwayi yari afite ni ubuhe, bwo byamugendekeye gute. Kuri ubu ngubu ubuzima arabwumva ate. Nkwibutsa ko mu bafatanyabikorwa turi kumwe kandi n'umuhuza Business and Training Center batangiye kwandika bazatangira kwiga ibyiciro bizigamo n'ibitatu, ndaza kubigarukaho mu nyuma. Reka nakire umutumirwa, reka nongere nguhe ikaze. Bakwita nde amazina yawe, uri umumama w'imyaka ingahe? Banyita Nyiramana Rusi. Nyiramana Rusi. Umumama w'imyaka ingahe? 45. Ndumva imyaka tuyinganya. Wari ufite uburwayi bwawe bwaje igihe ki? Wari ufite imyaka ingahe? Uburwayi wagize ni ubuhe? Uburwayi bwanjye bambaranye igihe. Natangiye kurwara mfatwa n'akaboko agatoki kamwe, birakomeza biraza, ubwo mfata mu ntugu amaboko sarabyimba,
mu mavi nibirenge ntabasha kugenda no guhaguruka nubwo ibyo bintu byagufashe byari nk'amarozira ntabasha kugenda nta kintu mbasha gukora ariko ubu ngubu ndabikora kabisa abanyamasengesho ntago baje ngo bakurambike ikintu kitswe bibiliya bagusengere bavuge bati kwa jina la Yesu imyuka mibi abakobanyi oya ngarimo ntago wowe ugifatwa bubanje gutekereza ko urwaye iki gusa nabaje ngira ubwoba ndahangayika nkazajya niheba nkirirwa ndira harira cyane njya kwa muganga nagiye sashka nanywe ibinini bishoboka ariko kuzo ngo wakoze farumasi mu nda yawe ariko biranga nakakira ubura nagiyeyo kuri polisi naho ndanywe ibinini biranga nuko njya kwirivuriro rero genuine reflexology center njyayo baramvura kuko biro bimaranye umwaka kuvuga kutagendaga kuri wamenye wageze yuti kugenda bwo ntabwo nagendaga ko baneruraga banshya modokari ngese yashka bakanerura no kumvanamo bakamfata ntabasha kugenda urabona ku marembo ntabwo imbundi imutwe ntabwo zemerewe kwinjira ariko kuba ku kibazo nyirari mfite rwose pe babwiye ikibazo mfite imodoka barayemerera irinjira bangiza mu itente bankuramo ndicara bamfata ibizamini ku kaboko barangiza banyinjiza ahandi uko barambura ibinini ndanywa ariko byarafashaga pe uburibwe bukagabanuka ariko byanze nyine nibwo ngiye kwiriya vuriro iri vuriro umaze igihe kingana iki uriganye kuri ubu ngubu ubwo bihagaze bite bihagaze neza maze igihe sasa ni ukwezi n'iminsi nk'ingahe nk'itanu kwezi n'iminsi itanu reka nkusabe mu cyubahiro nkugomba nta kibazo batagira ngo waje hano muri studio baguteruye Jeff niyo nzima mubwire mutegeke ahangaha hano umuyobozi wawe ko ndamubwira yeye ntahangaha nari ndamubwira ngo ati bigenze utya wowe mu cyubahiro nkugomba uhaguruke utambuke nushaka uve muri frame wongere ugaruke wabone ko ugenda kugira ngo bumve ko ibyo turi kuvuga hari igihamya cyabyo nagaruka kugusuzugura oya nta kibazo ariko ndagira ngo ibyo tuvuga bitaba biba amashira kinyoma wahaguruka nacyo murabibona ko kuri ubu arahaguruka uragenda noneho ushatse noneho igarukire ndakeka ko byibura ari ukurwaza rwaza nibyo rwaje ubwo byaba so nta hantu wumva ukiribwa ubuvuzi uracyabukorerwa bwo ubuvuzi wahawe buteye gute umva baramvuye pe ubu gufura nkubwije ko ndafura ukarusha imashini ubu no gukaraba nta nubwo nabashaka gukaraba ariko ubu rwose ndakaraba no kwiyambika ndiyambika ntabwo nabishoboraga kuko hari umuntu wanyuzaga akananyambika kandi uburwayi bwaraturutse ku rutoki gusa uru rutoki nkajya ngo n'iminigo minigo ni iki kabafata gutya rukabyimba noneho ugashyiraho agasimba kitwa minigo kagenda hasi kakunda kuboneka mu mase ukazirikaho nange nabanje nzirikaho nkagira ngo nibyo uzirikaho minigo biranga nuko ariko akabi gasekwa nk'akeza kuko minigo yakuye mu mase agasimba kaba gatambuka nyine kaba gatamba agasimba gatambuka ubwo rero icyumweru koko ukazirikaho biranga biranga minigo iba minigo umubiri wose biza kurangira ubaye pararise koko nkubwije ukuri no kurira ku gitanda kugira ngo mbese nurire byari ikibazo ku buvuzi wakorewe wishyuye amafaranga angahe ni menshi pe ariko ntabwo nacana intege ngo ni menshi cyabibuye n'ubuzima muri genuine kugeza kuri ubwo umaze kwishyuramo angahe ho nashyizeho n'amatike si bwo n'amatike atariho twateranye
So ngaye uko rero munyemerere nakire umuyobozi w'ibitaro Genuine cy'ivuriro Genuine Reflexology Center nyamuneka ngo nta wivuga mabi ameza hari ariko ikiba kitumye tuzana umutanga buhamya nge na bwa mbere duhuye no kugira ngo tumenye ko ibyo tugiye gukorerwa bitandukanye na bwa bw'esikoro hari abantu uzasanga mu muhanda bagenda bacuruza dore mpamvu nazanye aka gacupa ndagira ngo mbayeho urugero uzasanga benshi bafite tuno ducupa turimo imiti none bakubwira ngo uyu muti uvura amibe terikomonasi wongera ubushuhe utera akabari rukarangiza kubera ko tumaze kugera mu isi yabaswe n'ubusambanyi bagiye bafatiraho gakabaga ati bo umwe uyu muti urumva n'umuti uri mu gacupa kamwe utazi nibyo wakozwemo ariko ugasanga urimo kuvura indwara zirenga ijana navuze ngo ibintu ntabwo bishoboka buriya ndumwemera gato niyo mpamvu namereye ko abantu nimba nicaye ahangaha ngiye kubwira sosiyete sinzabasanemo ibintu by'ubwesikoro ejo ngiye mivumo itazankurikira niyo mpamvu twagiye gusura ibi bitaro Genuine Reflexology Center gadri kabaza babwira ubuvuzi batanga uyu muti ntuzawusanga mu miti wahawe hariho hawe yo kunywa wakorewe ubuvuzi bumeze buti nukumba sa harose mu ngingo mbega none urumva ibintu bidemara neza nta kibazo rwose urumva ahantu hose uri standard yego n'ingume ntarwaje gufunga igifunsi ariko ko mfunga so munyemere twakiriye kirenga gadi umuyobozi w'ivuriro Genuine Reflexology Center iherereye Kimironko kuri ubu bamaze kugaba amashami mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda ndetse na nimero yo guhamagara kugira ngo babahe izo serivisi kuri ubu ngubu haje kubaho impinduka gato muraza kubyihanganira gadi turakwakiriye kandi tugushimiye uburyo mukomeje gufasha sosiyete ndagira ngo sinda kubaza uko uyu murwayi yari ameze kuko ubuhamya bw'imvugiye ahubwo ndashaka kukubaza ku bijyanye n'iri shami rishya twagabye i Musanze mu Majyaruguru y'u Rwanda ahakukiwe ni he aha ivuriro ryo riherereye ahagana he hazibarwa kuki ya bo twafunguye ishami hano dusanga amashami hano abiri muri Kigali hano imbere ya Lege Kimironko n'inyuma ya Temaco Builders Kimironko imbere ya Lege tubavurira abana babonye umuga ko niho nibo twibandaho hano inyuma ya Temaco Builders tubavura abantu bakuze bafite ibibazo nk'ibyarusi ahangaha rero i Musanze naho twafunguye ishami ni kuri Virunga Hotel umuntu ufite ibibazo yaba ari Rubavu burya Rubavu na Musanze barejyanye cyane yaba ari Rubavu yaba ari Musanze twishimira kuvura abantu turabikora za Nyabihu hariya hose urabona Rusi wamubaza Rusi namubwiye ko turi buza n'uyu munsi sine kubwira yo sayina hubwo birashimisha iyo mbona dufite uvuze ngo urashaka gutanga ubuhamya kiri kuteruye hafi abantu bose kuko umuntu wese waje guhera ku nshuro ya kane afite ubuhamya nuvuga ngo rero ubu urufata n'ubugira gute n'ubureka ariko ikibazo cya Rusi cyaranshimishije cyane kurusha abandi n'abandi baranshimisha ariko hari ikintu cyanshimishije Rusi yaratangiye gutekereza ko yarozwe nubwo gushyiraho menigo baraje baratubwira ati uyu muntu yararozwe kwe nubwo twagiye sirashwe hose ariko twe twizera ko yarozwe murakoresha iki kujya mu muvure rero iyo ubonye umuntu nk'uyu aje mukamuvura agakira wumva ibyishimo ubu ibyishimo tuba dufite biruta umuntu se waguha amafaranga arashira ariko ibyishimo nk'ibi nibyo bigutera kurushaho kumva wifuje gufasha abantu benshi bashoboka nabo bari i Musanze kavuga ati nimba ari i Musanze arwo atabasha kujyana muri Kigali reka tumwegere rero twabegereye kuri Virunga Hotel ni karibu rwose nibutse nimero za telefone bashobora gusabiraho izi serivisi zije izi nimero zije zisunganiriza ari zisanzwe ariko yari isanzwe bibaye byiza kuyikoresha bwo biraza kuba bigoranye cyane ni 0782 40 mirongo irindwi na gatatu mirongo itanu na karindwi
mirongo itanu na karindwi. Iyo nimero muyandike. Buriya baravuga ngo amagara ntiwayagurana amagana. Mbere wakoraga iki? Jewe. Nakoraga mu kigo cy'abanyeshuri. Uri mwarimu? Oya. Naratekaga. Waratekaga. Urwaye? Oya. Nyine ndakubwiza urwaye. Akazi gahita gahagarara. Ni ukuvuga ngo rero byanze bikunze ufite ubuzima buzima ntacyo udakora nta n'icyo utageraho, ariko rero udafite ubuzima buzima kugira icyo ukora nkeka ko bidashoboka. Gabanya volume ya televiziyo yawe tubashe kumvikana. Ntutinda kuyigabanya, ndagukura ku murongo. Bakwita nduherereye hehe ukubita ubangura? Ego. Nitwa Claude. Ndakumva Claude. Ni Kimironko. Mhm. Mu kuri birimo kutunezeza cyane. Ahubwo mugerageze muduhuze nabo neza kugira ngo tugere ko mfite ubu umukecuru urwaye. Ariko ngo nizarubaye bandi ni imitsi yo kwikanga n'ibiki, ahubwo muduhuze nabo kugira ngo tugeye. Nimero wazifashe? Kuri screen, zo kuri screen. Oya, andika 0788. Twandike yego. 40. 40. 73. 73. 73. 57. 57. 57. Ndayiroze kudufashije kudora nimero zawe by'umwihariko turagushaka. Nimero zanjye by'umwihariko nanjye ndaza kuziba mu gikari. Asante sana. Ngizo rero turakomeza kwakira abantu kuri telefone mu kanya gato turaba tugiye. BTN, alo. Alo. Alo, BTN. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Mwatoza umuturo rwa? Yee. Ko bavura ibintu bya amibe ko byazengereje. Amibe? Yo ntago bayivura. Twe tuvura indwara z'imitsi, indwara zijyanye n'amagufwa, indwara z'umutwe, imigongo, paralize. Izo ndwara tuvura n'abana bavukanye ubumuga, bavutse batagenda. Ati papi, mfite umwana afite umwaka n'amezi ane aragenda, ariko mbona amaguru atagororotse neza. Bambwira ko ngura mubatse afite imyaka ibiri. Consultation nangahe? Birabaye byiza uzafata akanya ugereyo, gusa barabivuge ko consultation ari bitanu. Ubutumwa bwo mfite hano bwinshi cyane kandi iminota ni mike cyane. Yego. Alo. Uhamagara agerageze agabanye volume ya televiziyo ye kugira ngo tube twabasha kumvikana. Serene, nitwa Peter, nshaka kubaha amakuru ya hano indera, mukazakurikirana rimwe. Bakoze cyane, buriya baza kuduha nimero zawe. Alo. Alo. Yego. Papi. Ndakumva neza. Uwa mama. Na bakoreza akavideo atabasha kugenda. Akavideo kamera atarabasha kugenda. Kugira ngo abimenye yaza ku kazi akabona batagenda, nyuma y'ibyumweru bibiri cya bitatu agaruka akabona abandi yiboneye bagenda. Igisubizo kirakunyuze? Kuza ku kazi wawe. Amashuri akinyoma ni uko wazabasura bakakwereka batabasha kugenda, nyuma y'ibyumweru bibiri ukazasanga bagenda bitatu, bikazaba ari ubuhamya bufatika kubera ko ngo uyu mama we ntabwo bigeze babasha. Ntabwo tujya dufata amavideo wenda yose. Ntabwo babyemeye ko bafata ngo video umurwayi. Urakoze cyane. Genuine Reflexology Center, andika izo nimero 0788 4073 57. Ubahamagare baguhe serivisi wumva zose z'ubuzima zikenewe. Ati mukoresha mitiweli ni Celeste Kamonyi. Ni 100%. Ariko udafite amafaranga nabwo barakwakira ukazayishyura uyabonye.
icya mbere cy'ugomba kubagarutse mu buzima buzima. Allo BTN. Mirwe neza. Yego ndabaza. Eh. Ayusanze bavura n'abana. Ari kahita gusubiza. Musanze n'abantu bakuru. Imusanze ngo n'abantu bakuru. Abana ni Kigali. Abana bavurirwa i Kigali. Urakoze cyane. Gadi nyuma yuko rikande ubutumwa nabwo hano ubundi mashukane mumbabarire mumbwire aho nabasanga pe. Urakoze cyane. Cyangwa andika zira nimero abahamagare. BTN allo. Allo. Sorry kambashimire cyane kirenga Gadi kuri ubu ngubu usibye Musanze dufunguye nabo bagasaba ko nabana bakagombye kugirirwa ubuvuzi hakurikiyeho he. Ahandi tuzaharahandi naho mu minsi mike cyane tuzababwira. Tuzababwira. Gusa ikintu twabwira abantu badukurikiye. Upfa kuburwa indwara ihuye n'imitsi. N'imitsi. Umugongo. Amavi. Nubwo ligama zawe zaba urumosi zimeze nkaho zitakirimo. Ama diske yaramunzwe ndara rusarabiza ama diske ye. Uvuga ngo twahere kuri diske zo hasi. Umunsi abati none umugongo wo hasi ndumvise ngo ariko hano mu bikano. Ejo nyuma y'icyo akwati rero. Rusi umubiri aho wumva kiribwa ribwa ni he? Sivunavuga. Bega muri makeya. Ubugira gutya turebe. Ntabwo be yabikoraga. Eh. Ntabwo nabikoraga. Ubu gutya nabo kabiri ku buryo adaterura ritere. Abantu ntago bumva ko reflexology. Ndufite injerekani za. Abantu nagomba ko nagomba ko reflexology. Nabiriya twita ku ngaho direction dukora mu mitsi hano mu bitugu. Nagomba ko ibyo nishobora gustimira process yatuma ligama na ibyo bita synovial byo mu ngingo kongera gukorwa. Okay. Ariko irabikora. So ngaye nguko rero reka mbashimire cyane mwe mwese twabanyereka nshimire abafatanya bikorwa nshimire ingufu nshimire limited nshimire genuine reflexology center. Wowe ushaka ubuvuzi uri Musanze uri Rubavu uri mu karere ka uri mu majyaruguru y'u Rwanda andika izo nimero ndetse no mu mujyi wa Kigali izi nimero nuzihamagara barakudirectinga aho wahabwa ubuvuzi byihuse 0788 40 73 57. So ngaye ngukorera mu bandi bafatanya bikorwa nakubwira ko ishuri ryigisha ibijyanye na patisserie umuhuza business and training center bongeye gufungura imiryango bazajya bakira abantu mu byiciro bitatu samuye n'igice kugera saa yine n'igice icyiciro cya mbere kibe kirashoje saa tanu zuzuye kugera saa munani zuzuye icyiciro cya kabiri kibe kiratangiye kirashojwe saa cyenda zuzuye kugera saa kumi n'ebyiri icyiciro cya gatatu kibe nacyo kirasoje muri umuhuza business and training center yandikishe kubera ko imyanya iracyahari ube wabasha kwiga umwuga ejo uzagire ejo hawe heza muhaye muronge mugane ivuriro rimwe rukumbi genuine reflexology center batazaguhe ya miti y'ibyatsi bakwahiriye ngi kugira ingaruka ahubwo bakuvuye yifashishijwe massage za rubagi impande za ya migongo idashira byose ugende rwose wigarukira urimbirizi umeze nka ngarye virusi nyiramana kunga iryo bakumase byo kunga umere nka nyiramana ntiyahagurukaga none mwabonye kagenda. So ndahiro Valence Papinyamana ndagushimiye cyane kirenga Gadi ndagushimiye cyane Irene wari uri kubanga bw'ibyuma nawe rwose witeka umwami Imana guha umugisha ubundi tuzasubira ku cyumweru amajya nkaya muhahe muronke mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro BTM TV abateguriye turasubiranye mu makuru ya nimugoroba saa tatu nk'uko bisanzwe Astro Vista.